Munsi dufite ikiganiro turaganira cyitwa ubumana mu mihango imigenzo n'imiziririzo by'umuco wacu cyangwa se by'umuco nyarwanda. Impamvu iki kiganiro nagize ngo tukigarukeho nuko abanyamadini baza baje badukura ku muco wacu batubwira bati mwumva imvugo ngo kiriziya yakuye kirazira. Ubwo kirazira nyine ni iz'umuco wacu, ariko nabwo ugasanga no mu byo twayobotse nabwo harimo ibyo baziririza, harimo kirazira. Ukibaza kuki baza badukura kuri kirazira z'umuco wacu, bo bakadushyira nabo none muri kirazira zabo kubera iki? Kirazira z'umuco wacu zifite ikihe kibazo? Imigenzo n'imihango byacu by'umuco wacu bifite ikihe kibazo? Ku buryo babidukuramo ariko nabo ntibatujyana ahandi? Nabo kubatizwa ni umuhango, gukomezwa ni umuhango, murabizi imihango, umuhango wa misa, muhango, murabizi ibyo ibintu byose ni imihango. Umuhango uyu n'uyu, kubera iki badukura mu mihango imigenzo n'imiziririzo byacu ariko bo bakatujyana mu byabo? Nyamara iwacu mu Kinyarwanda tukaba tuzi ko utagira imihango atagira uko agenza, niko mu Kinyarwanda bavuga. Ni ukuvuga utagira imigenzo, utagira imigenzo ntagira uko agenza mu gihe afite ibimugenza, cyangwa se mu gihe ufite ibintu bigukurikirana cyangwa se bikeneye kugira ngo ubyigobotore. Ugomba kugira imigenzo, ugomba kugira uko ugenza. Hanyuma rero iyo utayifite ntubona uko ubyikuramo, nicyo bivuze. Ntubona uko ubyikuramo, ntubona uko ugenza igihe ufite ibikugenza. Niyo mpamvu mu migenzo hari iki, mu mihango hari iki? Mu mwanya uri imbere turaza kugira umutumirwa turafatanya muri iki kiganiro, ariko ubwo ndagira ngo mu gihe tutaratangira bataraza ngo dukomeze iki kintu, mube mugitekerezaho, mube mutegura ibitekerezo byanyu, ubutumwa bwanyu, mutubwire ni iki kiri mu migenzo, ni iki kiri mu mihango. Benshi babisebya batabizi bakabinegura, ariko ugasanga impamvu yo kubinegura cyangwa se yo kubisebya ari impamvu zabo bwite. Ndavuga ko uburyo umuntu yakubuza ikintu by'umwitondera by'umenya impamvu akikubuza niki ni iyihe, ubwira ati iki kintu kigendere kure, ese si uko gifite akamaro wenda we adashaka kukugaragariza, adashaka kubona? Benshi barabinegura bakabisebya, ariko bakabikora kubwo kumva, kubwo kutamenya nyirizina iri muri ya migenzo, iri muri ya mihango n'imiziririzo biri mu muco wacu. Ntibazi nyirizina yabyo. Abandi nyine nk'uko nari mbivuze bakabikora kubw'inyungu zabo, kuko iyo uvuye mu muco wawe, iyo uvuye muri iyo migenzo yawe ukajya muri abandi, birangira utakiriho mu buzima bwawe, uriho mu buzima bw'iyo migenzo. Ntabwo uba ukigenza nkawe, ntabwo uba ukigenza, ntabwo ubu imigenzereze yawe ntiba igishinze imizi mu muco wawe, ahubwo ibisigaye iraho wayobotse. Niyo mpamvu n'umusaruro w'ukugenza utaza ari uwawe bwite, ahubwo usanga uza ari uwo aho wayobotse. Umuco
wacu ni ikintu cyangwa se usanga abantu muri iyi minsi dufite umwete mwinshi cyangwa se n'umurava wo kuharabika kuharabika ugasanga abantu ibintu by'imico umuntu aravuga ibintu by'imico nyarwanda kandi ubwo akabivuga ari umunyarwanda akabivugira mu banyarwanda kumva arabituka ku manywa y'ihangu tukarebera ntabwo kugira ngo mbabwire umuntu utuka umuco ntabwo mukwiriye kumwemerera kuko umuco ni wo twebwe ni wo mwihariko wacu niko kito kacu umuco ni identité umuntu ukubwira ngo umuco n'ese ubwo niba umuntu atuka agatuka uwuri we agatuka ikikuremye icyuremyemo ikikugize kikugize ukamwemerera ukabyemera ukagenda ntabwo ari byo dukwiriye kwambura abantu abo ngabo ububasha butuma badutuka bagatuka inkomoko yacu abakurambere bacu kugwira abakurambere bacu bose babagize rumba na abazimu ariko n'ubundi ni abazimu ariko batubwiye ko abazimu hari ikintu kibi tukabahungira kure ibintu byitwa ngo za karande ariko umuco nk'uko nari mbivuze ni wo mwihariko wacu niyo mpamvu dufite inshingano zo kuwusigasira kuko umuco hari ibintu bikunze kuvugwa umuco urakura ariko ugasanga uko bisobanurwa ko umuco ukura ni ibintu bifite ikibazo ugasanga umuntu arakora ibidakoreka wamubwira uti ariko kuki wagize utya ngo umuco urakura ukurute gukura kw'ikintu ntabwo ikintu gikura cyaguka ntabwo gikura kiva mu mwimerere wacyo icyo nagira ngo nkigarukeho gukura kw'ikintu ikintu no gukura cyaguka nta niba ari igiti gikurana ubuti bwacyo kikaba kinini urabyumva cyangwa se reka ntange urundi rugero ubu umwana w'imyaka icumi cyangwa se itanu ntabwo umwenda yambara afite imyaka itanu ari wo yambara afite cumi n'itanu urabyumva yambara umwenda umukwiriye bijyanye n'igihe arimo ariko impamvu yo kwambara yo iba ikiri ya yindi ni ukuvuga yambara ibitandukanye mu gihe kuko ari mu bihe bitandukanye ariko impamvu yo aba ari ya yindi ni urugero ubwo mbihuze n'icyo nari mvuze niba tuvuze wenda nko kunywana ni urugero ukumva umuntu arakubwira ati no ntabwo ari ibintu bikene hari ikintu cyakorwa ntabwo gukura k'umuco ari ukureka kunywana kuko banza umenye ngo mu kunywana harimo iki turaza kubigarukaho imbere mu kunywana harimo iki cyangwa se niki bitwubakamo noneho uko kera abakurambere bacu babikoraga basogokuruza kafata bagacana ku nda bakanywana bakanywana amaraso nk'uko babigenzaga ariko si icyo ntabwo icyarimo ari ayo maraso ahubwo icyarimo ni impamvu yatumaga babikora nese ubwo iyo uvuze ngo tubereke ubwo urabitakaza byose ubitakaje kubera wenda wa mugenzo uvuze ko wasirimutse cyangwa se utajyanye n'igihe ariko ntuzi ngo utakaje mu iki nyamara washoboraga cyangwa se ibyashoboraga gukorwa washoboraga guhindura urabyumva muri ya mikurire washoboraga guhindura uko bikorwa ariko ukagumana cya kirimo ya nyirizina irimo kunywana iyo ubijugunye byose ubumva usigaye hehe uko twigira imbere turaza kugera aho tureba n'iki kiri muri uko kunywana niba ubijugunye byose ukaba uvuze ngo ubwo se ujugunye byo usigaranye iki
ntacyo usigaranye sibyo ariko ntabwo kukuze ntabwo umwana w'imyaka 5 niba ageze mu myaka 15 kuko umwenda yambaraga afite imyaka 5 tukimukwira ntabwo areka kwambara yambara ibijyanye n'igihe agezemo ariko agakomeza kwamba none wowe urajugunye ubwo se ujugunye urebye ibyo wagakwiriye kuko gukura kumuco nicyo urwo rugero nari ntanze kuba mu gihe ariko ntabwo gukura ari uguhinduka ntabwo ari ukureka ntabwo ari ukujugunya ntabwo icyo bivuze twebwe rero usanga ibyo twita gukura kwa ku muco wacu ari ukujugunya ibyacu tukajya gutora iby'abandi rimwe na rimwe tutanumva nako sinarimwe na rimwe n'igihe cyose tugatora iby'abandi tutumva tutazi impamvu yabyo icyo ni cya mbere concept tutumva concept y'ibyo dutora kandi na concept y'ibyo twatakaje tutakifite ni usanga twabaye ibyo ntazi kuko ari bya bindi twatoye ntacyo bit biratugira ibyo ntazi nyine biratu ntacyo bituremamo ntacyo bitwubakamo ntacyo ntacyo bidufasha ariko mu gihe n'ibyacu twabitaye umuco rero nitwe dufite inshingano zo kurema ujya wumva dufate nk'urugero nk'ururimi ugasanga umuntu arahagaze aravuga ati ikinyarwanda kirakennye gikennye se gikennye gute ko none ubwo gikennye bakakubwira ati tukireke tujye mu twigere mu ndimi mu bindi mu byongereza kuko ikinyarwanda kirakennye se icyo cyongereza ujyamo cyakijijwe cyangwa se gikizwa na bene cyo nawe ufite inshingano zo gukuza zo gukiza ururimi rwawe none wowe ubukene twumvikane ko uretse ko ntanemera ko kikennye ariko niba kibayeho no gukena kwaba guturuka muri twe kwaba guturuka kuko nitwe abakurambere bacu barahangaga ugahanga ukagihangira bakagihangira amagambo bakagihangira kandi bivuye mu bikorwa bura ari nawo umurage wa gihanga buriya harimo ibintu bibiri harimo umurage w'ubuhanga ubuhanga ndetse n'umurage wo guhanga heze ubu twebwe abanyarwanda duhanga iki ahubwo ko dusigaye duhangirwa imigenzo imiziririzo byacu niba twarabivuyemo ubwo duhanga iki ko byose tujugunye hari ikintu rero kibaho cyo kwitiranya umuco n'ibikorwa bya kera iki kintu ndagira ngo nkigarukeho kwitiranya umuco n'ibikorwa abantu ba kera bakoraga ugasanga umusaza wabayeho kera kuko buriya muri generation zose uko zikurikirana habamo amakosa buriya natwe uyu munsi usanga dufite umwete mwinshi wo kujora cyangwa se no gutuka iby'iwacu natwe muri generasiyo zizadukurikira muri 2020 cyangwa na 200 bazaba babona ko hari ibyo ubuse uretse n'ibya kera n'ejo bundi nko mu myaka 20 ishize hari ibyo tureba tukabona muri mu mwaka w'2000 tukareba abantu ntabwo bambaraga inkweto n'urugero ibyo bintu tukumva turabisetse generasiyo muri buri generasiyo habamo amakosa ariko ayo makosa ntabwo ari umuco umuco ni nyirizina y'ikintu ntabwo ari ibikorwa by'abantu ba kera ugasanga umuntu arakubwira ati umuco ni ukuba mu nzu z'ibyatsi niba uvuze umuco nyarwanda umuntu aba ati
murashaka kutujyana kuba mu nzu z'ibyatsi, murashaka kutwongera kutwambika impu, ariko uretse ko n'uyu munsi muzambara, n'uyu munsi ni impu twambara. Murashaka kongera ku ibyo ngibi, ntabwo ari byo. Umuco utandukanye n'ibikorwa bya kera, ahubwo umuco niyo mpamvu mu bikorwa byahashize ushobora gusangamo amakosa, ariko umuco nta umuco nta makosa ufite, ahubwo ukeneye guhuzwa n'igihe, kuzamuka. Sibyo, nkuko nari mbivuze, niba kwa kunywana navugaga, niba twe twarashoboraga mu gihe ibyo byakorwaga bakanywana amaraso, dushobora kuvuga tuti no, uyu munsi hari ikibazo wenda cy'indwara zihari ku buryo kunywana amaraso kutagakwiriye. Ariko ni urugero, tukavuga tuti no, abanywana uko ari babiri abagiye kunywana wenda bozanye ibiganza, urugero bozanye ibiganza, hanyuma ubanywanisha utongera ibyo batongera abara, ariko bozanije biga, nuko jewe ba, ntabwo icyo mvuga mu muco wacu ntabwo twagakwiriye gufata ngo dutakaze, tujugunyane nibya, tufate iyo migenzo, imihango n'imiziririzo, dufate uko ibyo bintu bikorwa, ngo kuko wenda bitari guhuza n'igihe turimo, ngo tujugunyane n'ikirimo. Ndemera ko dukwiriye gusigasira ikirimo, ahubwo noneho tukagira inshingano zo kurema cyangwa se zo gushyiraho uburyo bikorwa bigahuzwa n'igihe, ariko tudatakaje kirimo. Kuko turaza kureba mu bibiri imbere, kuko nk'uko twabivuze, utagira imigenzo ntagira uko agenza. Uko byagenda kose dukeneye uko tugenza, dukeneye ibyo mihango, iyo migenzo, iyo miziririzo, turabikeneye ahubwo bihujwe n'igihe. Kirazira, umuntu udafite kirazira ni umuntu ukora byose akabikorera hose. Ibyo ngibyo mu kubaho ntabwo byakunda. Buriya kirazira yari umurinzi w'abanyarwanda. Ubwo ndavuga ngo yari umurinzi kuko uyu munsi ho ntazo tugifite. Uyu munsi twarabitakaje, uyu munsi usanga turi muri kirazira z'abandi, ariko n'umurinzi. Impamvu n'izindi tuzirimo usanga nazo ziturinda kutajya hanze y'uko badushaka. Umuco wacu nawo kirazira zawo ni umurinzi uturinda kunyuranya cyangwa se kuba hanze yacu ubwacu, n'inkumirizi. Ese ubwo niba tudafite ibyo tuzira nkatwe ubwacu, ubwo ukubaho kwacu kuriho gute? Niki tunenga kirazira zacu? Niki tunenga imihango yacu? Nese ubwo twayobotse imigenzo n'imihango y'abandi twungutse iki? Jya mpora ntanga urugero, hari ibintu bitangaje byagakwiye kuba binadukoza isoni, ndetse bikaba n'ukuri kutugaragarira mu maso, aho usanga mu gihe cyo hambere ubwo mu Rwanda twari dufite abantu benshi
bagikomeye kuri izo za kirazira yumva donc aho twari dufite abantu abo twayobotse cyangwa se aya madini twayobotse yita abapagani benshi abakuze uzabarebe barahubwira bati niho twari dufite abantu bafite bimfura abantu bafite umutima abantu bafite gukundana abantu bafite ubumwe nibwo twari umuntu ahubwira ati uyu munsi byari yongereye uyu munsi ubwete birakabije tugeze nokwibaza ubwo se ko twaretse ibyo tukayoboka ku bwinshi tukajya muri ibyo tukajya kubatizwa tukava mu kubandwa tukajya mu kubatizwa ariko ibibi bikiyongera ubwo igifite akamaro ni iki urwo ni urugero rwiza rwagakwire gutuma abantu bibaza kera kera rwose abakuru dufite mu miryango yacu barabitubwiye murakubwira ati abantu kera bari imfura bakaba imfura nta rusengero bajyamo abantu kera bari bafite urukundo ku buryo umuntu yashoboraga kuva ibunaka akajya kurara yagera aho bwije agasaba icumbi bakarimuha batamuzi nta ubumwe bw'abanyarwanda ubumwe bwacu buzingiye muri iyo mihango buzingiye mu muco wacu uyu munsi se ni hari iki ahubwo uyu munsi hari amakimbirane ku rwego rwo hejuru duterwa n'ibyo bindi twagiyemo n'ubwo buyoboke buri idini ndagira ngo mbabwire ariko sibishya mbabwira ubwayo ni isoko y'amacakubiri ni isoko y'inzangano ibyo ni ibintu mvugiye hano kandi nanagaragaza impamvu nuko mu idini harimo ibice bibiri igihe cyose ugiyemo hagomba kubamo ibice bibiri igice cyabo muri kumwe abo wita beneso ugasanga beneso ntibakira abo muvukana mu nda yo kwa so na nyoko beneso babaye abantu ngo muhuje ukwemera ahubwo noneho abiwanyu abo bo muhuje babaye abisi abyumva babaye abisi babaye pagani babaye kafiri babaye abantu bo kwirinda ntimukifatanye n'abisi ntimukifatanye n'abo mudahuje kwizera iyo umuntu akubwira atyo akakubwira atyo mu muryango wanyu buri wese yarayobotse ubwo bakubwira ngo iki ubwo amacakubiri ntiyatangiye ariko abanyarwanda mu muco wacu bahu iyo migenzo imihango n'imiziririzo byose ntawe utarabigiraga abyumva ntawe utarabigiraga na kwirinda undi wirinda undi mwarahuraga mukivuga igisekuru buriya ubumwe bwacu ari nabyo byaje bihinduka mu kibazo kuvuga igisekuru ugasanga ugeze mu gisekuru cya kangahe ugasanga murahuye bijya binezeza iyo ugeze ahantu ugasanga arahuye ati twe turi abasinga mu kwivuga igisekuru ugasanga mufitanye isano urabyumva buriya ni ikintu gikomeye cyane cyari ikintu gikomeye cyane abantu twatakaje tugitakaza uyu munsi uragenda uwo uri iki ndi umudive kandi uriya n'uwisi ntukwiriye kwifatanya ugasanga dini cyangwa se iri yobokamana ubwabyo ni indiri y'amacakubiri nongere mbizubiremo niyo mpamvu usanga rero n'ibibi byiyongera twareza ngo tugeze mu minsi ya nyuma kwibaza none se ko inyuma niba tuhashima iyo twavuye niba tugenda tukabona ko abantu baho babayeho muri icyo gihe bari bafite ubumwe bari bafite urukundo bari bafite guhuza bari bafite
buri kimwe cyose twifuza tudafite uyu munsi n'ibibazo bagize bakagira uko babikemura uyu munsi tukaba tutabifite niki gituma tudasubirayo bya bindi bibirivuga ngo mubaririze inzira za kera niki gituma tudasubirayo kuki tutibaza impamvu bari babifite uyu munsi tukaba tutabifite ngo dusubireyo dukeneye gusubirayo banyarwanda mbabwire dukeneye gusubira mu muco wacu no hari ubumwe no hari urukundo kandi ibyo tubifite ntabwo ari byo dutozwa n'indangagaciro ndanga ni gukunda mugenzi wawe ahubwira ngo umuturanyi wawe uturanyi ngo akurutira umuvandimwe akore ni ukuvuga nuterwa kandi ngo nibo murinzi wa hafi niwe akaba ari nuterwa niwe uri bugutabare n'umuzimya muriro ikintu kiza cyane umuturanyi wawe n'umuzimya muriro ariko ndakubwira ati ni ubwo niba wowe utuye aha usengera ku cyumweru undasenga kwa gatatu ntacyo muvugana birahari ntacyo muvugana kuko ntimukifatanye nyine nawe ibyo bikaba ari ibintu biri mu nyandiko twita ngo ni inyandiko ngo zera ngo inyandiko iyo zifashe vuga uko biri rwose ngo bakoze ishyano ku buryo uba uri umuntu ukwiriye ntabwo bakorohera ahubwo se izi nyandiko zirimo iki iyo umuntu arakubwira ngo ntukifatanye n'uwo mudahuje kwizera umuntu arakubwira ngo akubwira muri Matayo ibyo Yezu we muri Matayo ngo ntabwo yazanye amahoro yaje gutandukanya tukabiyoboka ari nabyo twahereho mu kanya ntuzibaza impamvu y'amakimbirane kuko idini iragushaka niba ari gushaka igihe cyawe cyose ntabwo uzabona umwanya wo gukora ibyawe niyo mpamvu tuvuka ubuzima bwacu bwose tukabubaragiza ntitugifite umwanya ndavuga ubwo mu ngo zacu ntitugifite umwanya wo kwicarana n'abacu gutekereza kose dutekereza mu mbibi z'ibyo twayuze dutekereza bibiliya niyigenga imitekerereze yacu niga utegeka ibyo urye niga utegeka ibyo abo wanga nabo ukunda wowe ntutekereza wowe ufite ubwenge ufite ubushobozi bwo gutekereza ariko wasanga ikikubwiye ngo ntuzakirye ikikubwiye ngo ntiwambare ntukunde uyu wange uyu buriya nkiri kuri icyo mbabwira ko isoko y'amakimbirane n'inzangano iri muri iri dini nagira ngo ngaruke kuri iki mbabwire tugaruke kuri uyu shitani tuvuga shitani mu bantu bamwe ntawe umunsi ntawe mubonye ni umuntu twabwiwe abantu baraje babwirwa ko hari umuntu ubanga hari umuntu utabakunda hari umuntu ubarwanya ariko batabonye batazi abantu baramwanga buriya iyo ushobora kwanga umuntu cyangwa ikintu utazi ari uko wakibwiwe uba ufite icyuho ukwiriye kwanga ikintu uzi n'impamvu cyangwa shitandi barakubwiye bavuga ngo hari umuntu ukwanga ngo hari umuntu ngo udutera iyo umuntu ashoboye kukwigisha niyo mpamvu batwigisha inzangano bigakunda niba ushobora kwanga shitani utabonye ugakunda imana ngo imana ngo iri ahantu ngo mu ijuru ngo ifite ngo amababa ngo ifite byose bakabirema batyo ukabikunda utabizi ukabyanga utabizi biroroshye cyane kukuremwa mu makimbirane niyo mpamvu no muri n'amakimbirane inzangano zabibwe mu bantu igihe bateguraga jenoside yakorewe abatutsi umugabo akica umugore we babyaranye bararanye bigakunda
bigakunda nubwo bushobozi wagakwiriye kwanga cyangwa ugakunda umuntu uzi wabonye ukamenya icyo umwangira ariko umuntu atakubwiye ngo umuntu aza kubwira ngo iremera hari umugabo w'inzobe meze gutya ariko arakwanga ukumva uramwanzi ubwo se umwanzi uti umwanzi waramubonye niyo mpamvu usanga iyo ari imikino gukunda ukunda abawe aya iyi migenzo imihango n'imiziririzo twayobotse uyu munsi wa none ubuzima bwacu buragaragaza ko ntacyo itwubakamo ubuzima ni ibintu bitugaragarira dufite umwete mwinshi cyane mu kubiyoboka nitugigenza nkatwe ubwacu uragenza nyine nk'uko nk'ibyo yibutse urakunda bubwiwe harageze rero ngo tugaruke cyangwa dukurikire ibiri mu muco wacu harageze ngo imigenzo imiziririzo yacu twongere tuyigarukeho kuko iyo dusubiye inyuma dusanga ariyo idufite dusanga ariyo yaturemaga mu bumwe ibi twagiyemo dusanga ntacyo bitumariye abanyarwanda bari bafite ibintu byinshi imigenzo myinshi naratangaye igihe bambwiraga bo twagana bambwira ibyo umuse abo bita base bakaba abantu hari harimo ubumwe bukomeye cyane hari harimo indangagaciro zikomeye cyane ubumwe bw'abanyarwanda bwari ubwa bose bw'abantu bose abanyarwanda bose bari bagize icyo abakurambere bitaga u Rwanda rw'umwami bari rubanda rw'umwami bose bari bazi ko ari abanyarwanda bose nicyo mvuga aho gusanga ibyo twari dufite ibyo dufite bwari uburyo bwo kubaho buriya ibi ibice ndashaka kuvuga kuri ibi bintu baje byagizwe nk'amoko ni ikintu by'amoko twari dufite ngo abahutu ngo abatwa n'abatutsi ni ibintu twari dufite ariko ubona birema ubwuzuzanye mu kubana kwacu nta munyarwanda washoboraga kuvuga ko arusha undi uburenganzira ku gihugu cyangwa ku bunyarwanda abanyarwanda nubwo bavugaga ko u Rwanda ari urw'umwami ibintu tuzabigarukwaho hari inyigisho tuzagira igaragaza uko iwacu mu Rwanda twari dufite icyo twakwita teokrasi ni ukuvuga ubutegetsi bushingiye ku mana buriya dufite byinshi byo kwigisha abantu nuko tutabiza ufite teokrasi ntabwo waza kumwigisha demokrasi nubwo abanyarwanda bavugaga ko u Rwanda ari urw'umwami nyiri u Rwanda cyangwa se nyiri igihugu bahamyaga ko umwami agirwa n'ingabo urumva bwa bumwe ku rwego umuntu wese yashoboraga kuba ariho ku rwego rwe abo mwami abo mutware yabaga zikagizwe n'abandi ntizo mutware
umutware utegeka nde niba uramutse witandukanije nabo nabo utwaye ubumwe bw'abanyarwanda cyari ikintu gikomeye cyane ngo mu muco ya wari wo umuco niwo zingiro ry'ubumwe bwacu igihe tutera migeri igihe tuwigizayo twitege n'ibindi twitege ibyo tusaruramo igihe tuyobotse ibintu bona bituremamo ntabwo bikwiriye hari ibishyitsi rero hari ibishyitsi byarangaga ubumwe bw'abanyarwanda ibyo bintu iyo ubirebye neza ubisanga muri bya bindi twitaga amoko ariya moko arabavuga ko ari 18 abandi bavuga ko ari 15 ariko murabaza abagesera abega abanyiginya abasinga n'ibindi nk'ibyo wasangaga ari bimwe mu bishyitsi byubakiye cyangwa se bishyigikiye ubumwe bw'abanyarwanda nubwo tutashobora kubisobanura ngo tubimareyo kuko byo ni ibintu byatwara ikiganiro kirenze iki ngiki ariko amoko bakunze kuvuga ko aya moko bakunze kuvuga ko ari 18 cyangwa se 15 yose yahuzaga abatwita aba nanone byaje kwitwa moko abahutu abatutsi n'abatwa abo bose bisangaga muri ariya moko kwa ari 18 wasangaga bahuriye muri aya moko abasinda bose wasangagamo abahutu abatutsi n'abatwa urumva ko ni ibintu byaremaga ubumwe bw'abanyarwanda ikindi kimwe mu byahuzaga abanyarwanda mu gufashanya no mu kugobokana ni ururimi narwo ruri mu kintu cyahuzaga abanyarwanda mu mbyino mu mico urabyumva mu imbyino muco usanga imbyino imigenzo ibyo byose buvanganzo ikindi noneho ngarukaho kwemera imana imwe nabyo biri mu bintu byahuzaga abanyarwanda ibi by'idini abantu bamwe bitiyobokamana bishingiye ku kwemera imana no kubaha byari bishingiye ku kwemera imana imwe no kubaha abakurambere guterekera abazimu kubandwa kuraguza guterekera byahuzaga abazimu n'abapfuye kwari ukubibuka ubumwe bwarakomezaga no mu buzima bw'ibitagaragara no mu buzima bw'u ubumwe bugakomeza bukarenga ubumwe bw'aha mu mubiri bwo kubana hano mu mubiri ahubwo bugafata no mu isanzure no mu bantu batakigaragara habagaho niho hazaga ikikorwa cyo guterekera uyu munsi se
twebwe ntiduterekera muri ibyo bindi twabibutse n'icyo duterekera abazimu batara bacu tuba twumva twihuza nabandi abo tutamenyenye mu bibiri tumenyana nabo gute mu mwuka guterekera byahuzaga abazimu abazima n'abapfuye ababaga bahuriye mu mandwa umwe yarabyaye undi mu mandwa bagiranaga umubano nk'umubyeyi n'umwana ariza ngo imandwa ngo kubandwa ngo ese ubwo iyo ubivuga ubuze bya bindi nababwiye urafata ibintu byose tukajugunya nk'ubu tuba tujugunye mu iki twareza ngo impamvu ngo nese ubu ndetse n'abana babo bakabigeraho bikabageraho bakamera nk'abavandimwe ubwo iyo tujugunye iyo tuvuze ngo kubandwa ngo ni ibintu ngo by'imi tuba tuvuze iki dutekereze musubire mu nzira za kera nyarwanda dusubire mu nzira za kera tumenye ikiri mu muco wacu tumenye ikiri mu mihango imigenzo n'imiziririzo abahutu abatwa abatutsi babandirwaga hamwe nta kurobanura uwo bereje abo umuhutu abo umutwa abo umututsi akabandisha abandi uko kutironda guterwa nuko imandwa cyangwa se ababandwa iyo ziri mu muhango wo kubandwa ziba zitakira abantu basanzwe ngo zigombe kwifata nkabo urumva ko uyu mugenzo cyangwa se umuhango wafashaga no kuzamuka mu myumvire umuntu akazamu ntaba kitekereza ntaba akiri umuntu wo kwanga uyu n'uyu ngo yifate nkaba ntabwo babaga bakira abantu basanzwe bangana ba ubuvandimwe bwo mu mandwa ni ikintu gikomeye cyahuzaga abanyarwanda umuntu agahagarara rwose tukemera tukabyemera ubundi ntabwo twagakwiye kubyemera nongere mbisubiremo dufite inshingano zo kurwanirira zo guharanira umuco wacu nidutakaza tuzitakaza nitutakaza nidukomeza kuwutakaza tuzatakaza abo turi bo dukwiriye kumenya iki dukwiriye ntabwo dukwiriye kwemerera abantu bahagarara ku karubanda bakadutuka ngo dukwiriye kubyanga ibintu byinshi byari bigize umuco ubumwe bw'abanyarwanda nk'umwami yari ipfundo ry'abanyarwanda bose abantu bose bamwisanzuragaho abasizi bamwitaga sebantu se w'abantu se w'abanyarwanda bose iyo yamaraga kwimikwa bavuga ko atakiri umututsi ari umwami wa rubanda ni ukuvuga ntabwo yabaga akiri uw'abantu aba n'aba yabaga umwami wa bose bakamwisanzuraho bose twumvikane ntabwo aba ari abayobotse bose ni abanyarwanda cyaraziraga guheza umuntu uko areshya cyangwa kubera uko asa uwabishakaga wese yagiraga ku mwami muri gahunda yo kwagura u Rwanda nta mwanya w'amakimbirane washobokaga ntabwo intego yari imwe impamvu ari imwe
mpamvu ari ukwagura igihugu ntego hari mbese ubu twebwe turagura iki mu byo turimo ahubwo turi muri Isirayeli na Yerusalemu turagurutse twagiye rwose ntitucyagura igihugu cyacu nibyo navuga mu kanya kashize ubu Rwanda Reveni yirirwa gusora yirirwa twinginga rwose kahendahenda ariko gutura ni ibintu natanze urugero murebe insengero zacu tujyamo buri munsi turebe urebe n'amazu yacu uze aba usanga umuntu aba ariko pasteri ni umutunzi watunze we aragenda neza bya bindi umugani we ubwe arakenera kugura imodoka ubwira ati nimuture wowe wabwira ati ndashaka kuyigura ati senga ntaho we gusenga kugize we adasenga ubumwe bw'abanyarwanda umuco igihe dutakaje umuco ubumwe ntabwo bukunda ntabwo gushyira hamwe igihe dutakaje iriya migenzo nubwo hashoboraga kubonekamo ibibazo kuko buriya hari ikintu abantu bitiranye ibibazo buriya iterambere cyangwa se amajyambere yose aturuka ibibazo ni isoko y'amajyambere ni ukuvuga iyo ugize ikibazo ukagikemura ukabona uburyo bwo kugikemura ni isoko y'ibishya ubuzima butagira ibibazo dore ntubona n'aya majuru iri juru batubwira ngo muzajyamo ngo mukaguruka ngo mukareshya abanyarwanda ngo bose bareshya ngo batekereza bimwe ngo barya bimwe ngo ntabwo buriya buzima ntabwo bushoboka kuko buriya iri tandukaniro dufite kuba hari abakire hari abakene hari aba buriya wishima ntabwo ushobora kwishima utababaye kwishima kwawe guturuka mu kubabara mu mubabaro nizo wakwishima ko wakize ututarwaye niba utakennye wakwishima ko ibyishimo bituruka mu aho twavuye mu buzima cyangwa mu bibazo niyo soko yo kwishima igihe umuntu akubwiye kuri ahantu hatagira ikibazo ntabwo wakwishima ute se umuntu ararwara yakira akishima akabinezererwa umuntu arava mu busiribateri mu busore akishima kuko yavuye mu cyiciro kimwe ari yagiye mu kindi ntego ntibaringa urumva kuko ku isi hano dufite ibintu byinshi bitubabaza tuba twagizemo uruhare rwose mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubwo wenda ni ibintu umuntu yasobanura ariko icyo si cyo nashaka kugarukaho baraza kutubwira ko mu ijuru ntabwo muzapfusha buriya gupfa ni isoko gupfa ni nature gupfa ntabwo ari ikibazo ibi byo gutinya urupfu byazanwe n'aya madini gupfa ntabwo ari ikibazo ahubwo ikibazo ni uko upfuye uko upfuye ute usize iki naho gupfa ntabwo ari ikibazo gupfa urumva umubiri niba ufite itariki wavukiyeho ikintu cyose gifite igihe cyahere kigomba kurangira ariko kigomba kugira n'igihe kirangirira ibyo ni nature gupfa rero ntabwo ari ikibazo kuko urupfu turuti ngo ntituzapfa ngo ntitu ntibaringa abantu rero ntabwo ubuzima budapfa
ubwo wenda gupfa bizaba ngombwa ko tubiganiraho kuko kurangira k'umubiri ntabwo niba umubiri uvuyeho ntabwo umuntu abavuye icyo wenda tuzakigaruka icyo navugaga ubu buzima babigisha ngo muzajyamo ubuzima butagira ibibazo ntabwo bushoboka ntabwo byakunda ubwo buzima ntibwakunda ubuzima bukunda kuko hariho ukutareshya cyangwa se ukutangana hari impinduka nta mpinduka ziriho ubuzima ntibushoboka ubumwe bw'abanyarwanda buri mu muco wacu iyo tugiye mbere y'umwaduko w'abazungu w'aba bakoloni turabusanga cyane ariko uyu munsi buriya abashakashatsi bagaragaje ko mu gihe jenoside yabaga umubare w'ubuyoboke wari muri 90 na hafi na 5 neze ni gute abanyarwanda ibazo bagiraga bashoboraga kubyikemurira bo ubwabo bashoboraga kubyikemurira aya madini yaje mu Rwanda kuva mu 1900 mu Rwanda nibwo haje abanyagatulika abaprotestanti abaprotestanti baje muri 1907 yego baje basanga ubumwe buhari baje basanga ubumwe bushinze imizi kandi bushinze imizi muri wa muco wacu bushinze imizi muri za ndangagaciro zacu bushinze imizi muri ya mihango imigenzo n'imiziririzo byacu ibyo amadini yo hanze yahinduye mu kwemera kwacu ni byinshi cyane y'imigenzo yarayihinduye dusigara nyine tutakigenza by'umuco wacu ahubwo dusigara tugenza mu byo twayubutse batuzanira indi migenzo ni byinshi nkuko natangiye mbibabwira nari nababwiye ko dufite turi buze kwakira umutumirwa kugira ngo tuganirire kuri iki kiganiro so umutumirwa wacu rero arahageze reka tumwakire tumuhe ikaze n'umuntu abantu benshi muzi ni muganga rutanga rw'amaboko ni umuntu mpamya ko abantu benshi muramuzi ni umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco afite ikigo ayoboye ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco afite ibikorwa byinshi abantu benshi bamuziho ni umuhanga ni umushakashatsi buriya iyo umuntu ari umushakashatsi ntabwo ukwiriye kumuhinyurisha ukwemera kuko ukwemera wowe uramuhinyurisha ibyo wabwiwe ariko warakubwira ibyo yashatse ubwo ntaho muba mugihuriye so niyo mpamvu rero twamwifashishije ni umuntu ufite ibintu byinshi cyane azi muri ibi bintu by'imihango imigenzo n'imiziririzo yacu ni ubuzima bwe muri rusange reka tumuhe ikaze muri suza Hot FM mu kiganiro rw'urukirimbuzi muganga rutanga rw'umwuko mwaramuseho bwakeye bene imana tubeho ubuzima bushingiye ku muco kuko umuco ariwo shingiye inyito ni wowe
wayimenyekanishije nge ndayikunda cyane ndayikunda abantu ntabwo bumva mpamya ko atari benshi bumva ikirimo kubaho ubuzima bushingiye ku muco kuko umucari wo shingiro kandi kuko umucari wo shingiro ukabaho tubeho ubuzima bushingiye ku muco iki kintu abantu bagitekereze bagitekerezeho bajye bagitekereza rwose usanze rero turi mu kiganiro yego nkuko twari twabibararikiye ko muzaza tukabiganiraho ikiganiro ubumana mu mihango imigenzo n'imiziririzo by'umuco wacu yego naherembwira ko abanyamadini baje badukura mu muco wacu badukura mu mihango imigenzo n'imiziririzo twagombaga kugira ikibazo cyangwa se twagombaga kwemera nagombaga kwemera kubayoboka jyewe iyo mbona badukuye muri ibyo ariko bakatujyana mu bindi binyuranye n'ibyo yego ariko bo nabo baje batuzana cyangwa se nabo badushyira mu bindi nk'ibyo badukuyemo nkibaza kubera iki niba kuki badukuye muri ibi bakadushyira muri ibi ari cyo cyanteye kwibaza kwibaza ni iki kiri mu mihango imigenzo n'imiziririzo concept niye nyirizina iri mu mihango imigenzo n'imiziririzo abadukurikiranye ngo byirimo gusoma abadukurikiye nanagushimira ko wateguye ikiganiro babibonye cyangwa abandi banabibona ku rubuga rwa Facebook rwitwa muganga rutanga rw'amaboko twigishirizaho ubuzima bushingiye ku muco ariko utaranambaza cyane ubanze unyemerere nsuhuze abakurikiye ikiganiro ubwira ukirimbuzi ubwo naringize ngo ntange ntuze no ukomerezeho yego nabasuhuze komeza none yego nicyo narimvuze icyantumye nibaza nabaze ni iki kiri mu mihango imigenzo n'imiziririzo by'umuco nyarwanda yego ese ubumana bwuzuzanya bute n'imihango imigenzo n'imiziririzo mu kubaho gutakaza imihango imigenzo n'imiziririzo by'umuco wacu bitwambura iki yego nibibazo iki nicyo ngira ngo tuganireho ndagushimiye ubwo hageze rero ubu naguha umwanya ugasuhuza abadukurikiye nk'uko warubivuze hanyuma tukakomeza tukaganira kuri iki kiganiro urakoze cyane ndabasuhuje nanone bene Imana bigishwa ubuzima bushingiye ku muco ubwira ukirimbuzi Imana y'i Rwanda ihorana namwe yabivuze mvukiye tubeho ubuzima bushingiye ku muco niyo ntero n'inyikirizo kuko umuco ari wo shingiro erega buriya gusuhuzanya abanyarwanda barakubwira ngo mwaramutsiraguma irakomeye ni ikintu gikomeye mu buzima uko umuntu agusuhuje birakomeye insuhuzanyo birakomeye gusuhuza umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi bifite icyo bimuremamo ubwo mwibaza ibyo ngibyo by'ubumana mu mihango imigenzo n'imiziririzo mu muco wacu n'ibyo abantu bagiye barokoza hirya no hino turaza no kureba indamukanyo zacu gakondo z'umwimerere w'umuco wacu z'ubuzima bwacu bushingiye ku muco twatakobwe noneho abantu bagasigara mu bintu bireremba gusa basuhuzanya ibintu bitarimo ubuzima ahubwo bibazimya rero iyi ntero muyifate tubeho ubuzima bushingiye ku muco uti kuko umuco ari wo shingiro tubeho ubuzima bushingiye ku muco none muriho nayo n'indi ndamukanyo muriho bene Imana muriho kubaho birakomeye yego muriho yewe turiho tutariho ntacyo turya y'abantu ntacyo bafite kubaho ni ukugira yego iyo udafite ubutariho cyangwa uburiho utariho ese muriho mugira icyo mugira ariko se mwakigira mute mwagira ubugiri n'ubugwiza mute kandi mudashingiye ku muco wacu mwarawushingutseho ese amashami yabasha kugira uko amera agatoha kera n'imbuto kandi atakiri ku giti igiti nacyo kitakiri ku mizi muriho turiho tutariho ese ugira ngo wa mugabo wanjye wa mugore wanjye wa mwana wanjye wa muhungu wanjye wa mukobwa wanjye wagira ngo se ni abantu ni ukubabona bagenda gusa umubonye agenda wagira ngo ni umuntu ariko yapfuye ahagaze muriho
gupfa ahagaze nta mutima nta mutima abanyarwanda bakagira n'ikindi gikomeye mu isengesho ryabo nta kindi basaba nta kindi abanyarwanda bigeze bajya imbere y'Imana basaba keretse gusaba umutima gusa umutima hora n'Imana Kigali mana y'i Rwanda twaje kwendi mitima aho butwe turasaba amamodoka ego turasaba kurindwa mwishoro ryicura burindu tugotesha abamareka babe bafite inkota zityaya mu giyombi mama mama kandi umuturanye niwe muzimya muriro abo banyazi bafite inkota zityaya mu giyombi ngo nabamareka ni bo bana baburetse ko ari byitiriro ni ibintu bitabaho ni ibintu abantu baremye mu bitekerezo byabo kandi barabyakira ayo mashusha arimo ibintu bitabagaho bibaho ndabivuga nk'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe imyumvire imitekerereze imyizere n'imyitwarire y'abantu icyo wiremyemo icyo ukunze kwiyumvamo iyo umuntu ajya gusara abanza kwiyumvamo ibintu akumva ibintu biraguruka akumva biragira bite kandi bikarangira bigurutse nawe akagurukana nabyo cyane niko byagenze rero muri turiho iryo sengesho turiho tutari ko umuntu nta mutima afite iryo sengesho ryasabaga gusaba ko abantu bagira umutima ngo ingoma mu Rwanda zigira umutima ingabo zigira umutima inka zigira umutima umwami agira umutima abagabo abagore abantu n'ibintu byose by'u Rwanda bigira umutima ni nako kuba abantu n'ibintu by'u Rwanda abantu b'umutima i Rwanda Imana y'u Rwanda hari gihe tuvuga Imana y'u Rwanda abantu ngo rwo ngo iyo Imana y'u Rwanda ngo ukava ku Imana y'isi yose ngo ukajya ku Imana y'u Rwanda Imana y'u Rwanda bitandukanye n'Imana y'u Rwanda y'u Rwanda i Rwanda uriya muntu so muntu w'u Rwanda ibyo yankoreye si ibintu by'u Rwanda i Rwanda ni hehe ariko ku rundi ruhande no muntu w'u Rwanda uriya musaza numubona umva sinda n'Imana y'u Rwanda n'umuntu wo ku rwego rwa hejuru cyane rw'umutima ku buryo ari ku rwego rw'Imana yego n'umuntu umana muri we Imana y'u Rwanda rero n'Imana atari Imana yo muri ayo masenga yanyu mwirirwa musaburiramo abantu yamazu yazanywe n'umuntu witwa Salomo avuga ngo nako ni Dawidi ngo arashaka kubakira Imana inzu muri cya gitabo cyitwa Bibiliya abagenzi birakugoye cyane kugira ngo ufate ikintu cyitwa Bibiliya ushaka kuvuguruza umuco ubwira rutanga rw'amaboko ikintu cyose kiri muri Bibiliya washaka gukomoza undekikurusha cyane cyane ni nacyo twanahereyeho hari amasomo menshi twanasomye mbere tugitangira nayo ubwayo igaragaza ko itemeranya n'ibyo by'amasengero ahubwo ngo ntimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'Imana z'ukuri muri mwe yego nabwo rero Imana itura mu nzu zubatswe n'abantu yego bivuze ngo nabyo ubwabyo birivuguruza cyane rwose Dawidi rero ati amaze kugera ku bwami urabona yari inyeshyamba akana kakuriye mu ishyamba karagira inka ka intama katumvikana na bene se ibintu bimeze nabi mu gihugu cyose kameze nk'akaciwe hanyuma akaza kujya ku ngoma ku mbaraga z'Imana ubwo ndimo ndababwira mu mateka y'iyo ngiyo uko bayavuga yego tamenye niba ari n'ukuri ariko reka noneho tubifate ko ari ukuri nakurasanga kwivuguruza hanyuma agiye ku ngoma ari Imana ibigize ati nanjye nkakora ikintu gikomeye cyerekana yuko ari jye mwamukomeye mu bami bose babayeho kandi ko nshyigikiwe n'Imana kurusha abandi nkayubakira inzu nawe Imana igushingishije intege iguhaye ingoma iguhaye intebe utagiraga ngo ugiye kuyubakira inzu ubwo se wakubakira iki wakubakira nzuki uguhaye ubwami urumva bibaho nyubakira nzuki aha naturamo niko Imana yamusubije ngo intebe ijuru sindi kwirwamo niyo ntebe yanjye hanyuma nizi nakabaho ko ibirenge byanjye nakuzinga kwirwa mwanyubakira nzuki mwanjijimwe ni nkuko yari mubwiye arahatana abantu bafite guhatana gukomeye bashaka kubakira mu Imana bashaka kugira Imana bakayituza mu buntu bw'amafuti
umuntu akagira akantu kakazu kamafuti nako kadafatika hariya cyangwa ikintu kikizu cyakabaye kinakorerwamo ibindi bintu bigira icyo bimarira rubanda ngo ni inzu y'Imana. Oya oya, Imana itura hantu nkuko iri hose, itura hose, itura hantu hatagira imbibi, itura mu Rwanda. Urwanda biva ku nshinga kwanda ukwaguka buhoro buhoro, ariko bizira imbibi zabiza ahantu zaba n'izigihe. Rugwiza kurinda rero umusinga wo guhishyanga atagira igicumuro, yitangiye Urwanda karutabarira ngo rudatabama rugasibama. Igihe bamubwiraga bati batizwa, emerera ibyo by'imihango n'imigenzo n'imiziri, muravuga iby'imihango n'imigenzo n'imizirizo by'umuco wacu n'ubumana muri byo, kugira ngo wumve icyarimo. Kubatabyumva uyu munsi wa none nuko abitwa abavumbuzi, explorer, explorers cyangwa explorateur, bantu bizi bya geography barabizi ibyo ngibyo by'ubumenyi bw'isi, bariya bantu ziriya nyegera zaje zitwa gutyo nta kindi zavumbuye. Nyabarongo yari iriho, Kigali yari iriho, kanti yayisanze hari cyane rwose, indi mirwa ibiki byose, imisozi yacu byari biriho, ibirunga byacu byari biriho, barangije baraza bati twabivu niri yari ihari kugeza uyu munsi wa none isi yose rwanira ifite isoko mu Rwanda byari bihari, bati twabivumbuye, burya twavuye imbibi yuko niri turuka. Oya se kandi Kagame rero yashatse kubavuguruza, nawe ageze iwabo agira ahantu runaka ati bien je découvert, ati rero navumbuye, wavumbuye iki? Arabivuga ati ariko ibyo byari bihari. None se mwebwe ibyo mwavumbuye ni ibiki bitari bihari? Mwarabiremye kuko yari ku rwego rw'umufilosofe, umutekereza w'indashyikirwa ku rwego rwo hejuru rw'imboneza bitekerezo, ubwo yari abagaruriye ikibazo cyabo kugira ngo byibuze abasubize agati impembero, barebe yuko abantu baje kugira ibyo babonye atari atari agafuka imvugo rimwe. Noneho rugwiza kurinda rero icyo bamukoreye cya mbere, mukumubwira bati kuraho ibi bintu, bikureho kuko babonaga ko bibangamye, kuraho imihango, kuraho imigenzo, kuraho imiziririzo, imihango y'ubwimika, imihango y'icyezamana, imihango y'ubwemeramana, kubandwa, guterekera, kuraguza, kugira gute, kuraguza, kubaza Imana binyujije mu bapfumura, abapfumu, kureba ibi ntabwo ndimo kubivuga nk'umupfumu, ntabwo ndi ku rwego rwo kwiyamamaza rwose. Oya, abanzi barazi, bazi n'icyo bashakaho. Ndabikubwira nk'umushakashatsi, ndike kubikubwira nk'umurago wabyo kwa sogokuruza rutanga rw'amaboko, upfumu w'igitangaza cyane. Abaza amateka yo kubundurwa ku Rwanda mu gihe cy'abanyoro n'abanyabungo bararwigaruriye igisekuru cyacu mu buryo bw'ubupfumu, kiri mu babunduye u Rwanda. Ntabwo mfite umwanya wo kubivuga none ahangaha, baza nkomaye nkondogoro, twebwe turi ababanda b'abadogo, mvuze ibisekuru byanjye bigereye, ntabwo nkubwira ibintu ntazi. Noneho hirya y'ibyo urenga ibyo ngibyo ukajya no gushakisha nize iby'ubuzima bw'imitekerereze y'abantu, imyumvire, imyizerere, ubuzima bwo mu mutwe, nigwa iby'umuco, ndetse mu muco mpuzamahanga, intercultural studies. Ndabizi rero, noneho ndeka bya bindi by'umurage njye no kure, ariko ibi bintu nibyo, kuko ushobora no kuba wararazwe ikinyoma, ntabwo ndi umuntu ushobora kubaho mu kinyoma. Yego, rugwiza kurinda rero bati bikureho, babanje kubirwanya mu buryo bw'imvugo, twatangiye tuvuga insuhuzanyo, indamukanyo, muriho wumvije ikivuga, ibindi wowe uvuga bivuze iki? Yesu ashimwe, Yesu turamuzi, wamutindiwe yangwa wavugaga musinga shimwe byibuze, we wemeye kugushyanga ngo igihugu cyacu kidashya kikarangira kigatokombera. Nyambavu waramutsaga umuntu byibuza mu izina rya so na sokuru na sokuruza ngo batazima, nayo mateka ukayamenya ibisekuru byabo, ubuse wabaza abantu ibisekuru byabo? Ariko rero azakubwira ibya Aburahamu na Izaki na Yakobo nandi. Mu mvugo rero bati kiliziya ikuye kirazira, teze yanjye njyewe nayikoze kuri kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe, the impact of kirazira on mental health in Rwandan culture, ethnopsychiatric approach. Abumva icyongereza, icyo kirazira yabikora ku buzima bw'abantu bwo mu mutwe bushingiye ku myizerere, imyumvire, imitekerereze, imyitwarire ndetse n'imigirire mu muco w'abanyarwanda by'umwihariko. Ariko birebye mu buryo bw'ubushakashatsi
bwiga ibijyanye n'imyizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire n'imigirire y'abantu ubuzima bwo mutwa ariko bishingiye ku mico yabo nibwo buryo nakoresheje niyo nzira nakurikiye murana n'abarwayi batandukanye bari barasaze kubera guca kuri za kirazira niba muvuga ko ni mu mwaka w'2008 nabitangiye muri 2008 ubwo bushakashatsi bwamaze imyaka 2 mbusoza muri 2010 ubushakashatsi bukomeye cyane ubushakashatsi ntigeze numvikanaho n'abarimu benshi bajyaga kubunyoboramo nuwo nari nsigaranye wenyine byageze aho dusa naho dushwanye ariko ndemera ndakomeza kuko nari nzi icyo ngambiriye none ndibaza nti ko jewe mvuka nasanze abantu bavuga ngo kiriziya yakuye kirazira hashize imyaka myinshi nubwo urumva 2008 2009 2010 ntabwo ari kure uyu munsi kiriziya imaze imyaka myinshi cyane bafite amayubire menshi kandi iyo tuvuga kiriziya ntukumve kiriziya gatulika oya ni idini muri rusange aya madini yose mva amahanga ejo bundi nahoze mbwira abantu ko umunyarwanda uri abanyarwanda mu buhanga bwabo yarabirebye aravuga ati inzira zose zigirira aha byose byose ni kimwe ubucaha umugira utya ariko zose zigirira ibyo rero no mu gifaransa tulushumeme na Rome ni no mu gifaransa na abaroma nyine nubundi no mu madini uzasanga iryo ngiryo ryo kuri andi yose ni afite ukuntu ari kitiriro mu buryo bumwe cyangwa ubundi urumva nkuko twabibonye hano ubukristo ni igihangano bwacyo cyane rwose ntabwo rero waba uri umukristo utari none se wajya kwiyitirira ikintu kitari igihangano cyawe ibyo ntabwo hanyuma icyo nashaka kuvuga muri iyo myaka ndavuga ariko ko bavuga ko kiriziya yakuye kirazira hanyuma ngiye nkambonye abantu basaze biturutse kuri kirazira ubwo ndagira ngo mbahe ingero zifatika tureke ibintu by'amarangamutima abarwayi nakoranye nabo ndi umuganga nk'uwabyigiye ndi umuganga nk'umurage ndi umuganga nk'umunyempano ntabwo rero njahagurika muri ibyo ngibyo bari barasaze kubera guca kuri kirazira umwe yasaze kubera kwica inyamanza umwe yasaze kubera kumena igisabo undi kubera kwica inzoka abantu barabibona twabyizeho kenshi ndumva rutanga rw'amaboko wabivuze wa mugari ntabwo ari mushya ibi bintu nabyigaraguyemo kenshi imana y'u Rwanda ishimwe ntangiye no kuruhukirwa ubwo bamvukiye he namwe mwatagiye kuvuga yego twariganye kuva kera n'abandi nishake mpfe ariko noneho singipfuye kuko ubuzima ari uruziga mugize n'ibyago kubarwanya ibyo ngibyo napfa nibwo naba ngize imbaraga ziruta izo mfite uyu munsi kuko mba nisanzuye mu isanzure ibi bintu nanjye sinabyumvaga kuko nakuze n'abandi nk'abandi navutse nk'abandi ndi umwana w'imfura iwacu mu bibungo bya mukinga niho mvuka mu majyepfo bibungo byabungirwaga n'inka n'abantu ubwo si ibyo by'abantu baracyabimenya ahabungirwa iwabo w'abantu n'ibintu hari ubuntu mu bantu n'ibintu ni gute se utahabungira mu bibungo hanyuma tukajya guhinga na mama na data uko ababyeyi babiba amasaka nanjye mbari inyuma na kanyira bunyagwa uko abana basanza wiga umurimo utangira hakiri kare abana nguko tubarira niko bazakura uko muturira niko tuzakura niko baririmba hanyuma mama tugira imbuto itakugwaho arimo kubiba amasaka turi mu mihango imigenzo n'imiziririzo ubwo reka mbabwire kuri kirazira noneho mwumve icyo ari cyo kandi ntabwo mbibabwira nko gushakisha nko gusesengura wenda ibyo umuntu yasomye nibyo nakoze ubushakashatsi mama ati mwigire y'imbuto itabagwa amasaka yantwara iki amasaka ariko ubwo ndimo ndatekereza by'abantu bataraba i Rwanda badafite umutima badafite ubumana muri bo kuko iyo umuntu afite ubumana muri we haba imana atekereza kimana muri we ntabwo atekereza kimuntu kimuntu nayo yazanywe n'ubuhone kimuntu ntibaho habaho ubuntu mu bantu n'ibintu noneho ubwo ndi hasi ndi mitima rwana sinzi igihugu kirwana n'ikindi ndi mitima nda gusa ibyanjye ni ukubona duhinze akazeramo amasaka tukinywera igikoma tukarya tukarya umutsima nta kindi sinzi ibindi nufata amasaka gutyo ukayafata nk'amasaka busaka amasakaramentu azaza yagutware azaza yasibanganye n'amasakaramentu n'uyu wafata busakaramentu igihugu cyawe kizarinda kirimbuka utazi iki kirimbuye harimo ibindi bintu bikomeye cyane
noneho mama byantwara iki amasaka yantwara iki ndacyari mu masaka busaka sa masaka ramenu busaka ramenu iyo biba bityo nta cyatumaga amasaka ramenu akura amasaka kuko amasaka turayarya turayanywa mu gikoma niyo ababyeyi kuyobora bakonsa umubyeyi udafite amashereka n'ikibazo ubuzima burazima mfite ababyeyi menshi nagiye mvura kubura amashereka nkabwira ni umubyeyi akibye ni mumuhe igikoma cy'amasaka ya rutuku ntimushyire mu isukari mukimuheraho cyangwa mushyire mu buki gusa umubyeyi agahita yobora amasaka arakomeye cyane niyo dutanga turaguza akitwa imbuto urayahekenya wamara kuyahekenya ugatanga ya mbuto nukuvuga ngo ni nkuko wajya kwa muganga bagafata ikizamini cyawe cy'amaraso yawe ntabwo baba bashaka kukuvura ngo noneho nibarangiza bajye mu mugezi bavoma amazi ngo bayapime bazabone ubuzima bwawe n'amaraso yawe amasaka n'ubuzima bwacu banza ubyumve n'imbuto yacu azimye turazima urimo kumva imbuto itakiriho urumva izera amasaka azimye turazima ubusarahingwa hangahe mu gihugu ahoze mbibwira ministeri ishinzwe ubworozi n'ubuhinzi abantu bareke kurindagira mu bintu batazi cyane sinanze ibigori bya hybrid ntabwo nanze nibindi nibize ariko byizimya isoko y'ubuzima nujya no mu ntunga buzima nutrients nitrima ntabwo uzasanga ibiri mu bigori aribyo biri mu masaka cyangwa mu buru imbuto nkuru z'u Rwanda n'uburo na masaka n'isogi n'inzuzi nabitangaje mu mwaka w'2012 nyuma y'ubushakashatsi mama rero ndamubaza nti amasaka yantwara iki ndacyari mu masaka busaka sa masaka nongere bisubiremo sa masaka na masaka nk'ikirimo imbere inside imbere mu gishushanyo yego l'intérieur du symbole imbere mu gishushanyo kuko ari nabubwira iki kinyarwanda bakarindagira ntibabyumva rwose ngo wenda z'igifaransa ntacyo nabyo tubijugunyemo uya mudatakara imbere mu gishushanyo harimo ikindi kintu ntabwo ari umwami bwami wabivuze nakumvise ndi munsi umwami yusu umuntu semidogoro ya semigege yarabivuze aho umuntu ataratorwa ke yakarubanda sumututsi sumunyiginya abavuga ngo bami ngo nubundi ngo byari butegetse ubwoko bumwe ntabwo ari byo kuko inkingi imwe ntigera inzu umugabo ntiyaba n'umugore umugore ntiyaba n'umugabo ariko hakenewe umugabo n'umugore bombi umuhutu umutwa n'umututsi barakeneranye bose nyabutatu y'abanyarwanda iteturana irutanirwa guteturana nicyo navuga ko biremo bwuzuzanye irutanirwa guteturana urashaka gufata abantu bose usubagira umwami rubandi zabande ingabo zizabande abaragura bazaba bande irutanirwa guteturana abagira bate bazaba bande fata noneho niba wumva kuri umugabo ukaba wumva igitangaza ngaho ba byose mu rugo ube umugore ube bana ube abakozi ube iki ube ibintu byose uzabishobora ariko rero bose barakeneranye nunareba buriya abantu baravuga ngo mu bijyanye n'amoko amoko aya ngaya nk'ayo abantu babwirijwe bakayagira ibindi kandi atariyo moko ya kinyarwanda ubuhutu ubutwa n'ubututsi bavuga ko nta nubwo nemeranye n'abavuga batyo ngo buharabo basigaye bitwa abasigajwe inyuma n'amateka niba tuvuga mu mateka genda bivuga nk'umushakashatsi n'inzobere mu by'amateka niba dushobora kuvuga abatutsi urugero tuvuga genocide yakorewe abatutsi tukavuga abahutu yuko hari abagiye bayikora mu buryo bumwe cyangwa ubundi biganjemo aba n'aba tukavuga abatutsi nako abatwa batayeregeze bagira wenda naho babarizwa muri ibyo ahanini usanga ahanini muri ibyo batavugwa cyane ariko niba tuvuga bimwe nituvuge n'ibindi burya amateka uyavuga uko ari ahubwo wenda ukavuga uko yagiye yangizwa rero hari abavuga yuko abatwa ngo kuva kera bari abantu b'inyuma icyo utazi mu bantu ba bugufi umwami yagiraga babizerwa kuruta abandi ni umutwa nunareba n'abanyamihango bakomeye n'imigenzo ikomeye ibwami intumwa zikomeye ziruta izindi ni abatwa mu gihe utuma abahutu agira babiri yego uwo ni umugani ntabwo uje nonaha
hanubwo bizanye namoko nk'icyo yagizwe cyo oya avuga uko biri oya oya nureba no muntu umwe azose zagiye zibaho mu mateka nta wundi muntu batuma keretse umutwe kuko soza neza ibyo yabwirijwe nta wundi muntu wigeze agira ikintu cyo kunezeza umwami mu buryo bw'igitaramo kumuririmbira kumucurangira kumubyinira nk'umutwe ni nayo mpamvu uyu munsi wa none mu mbyino dukomeye dufite zikomeye mu njyana melody intwatwa ariko iyo utangiye rero gukuraho umutwe iryo jambo ntiribe rikivugwa ni intwatwa buryo buzijimije ariko abahanga mu by'ubuhanzi no mu by'ubuvanganzo bakurikiye cyane ibyo ngibyo bakaba no mu matorero bazi kwiyongana y'intwatwa ikomeye cyane tuzi ikigemera tuzi igiki tuzi ikirera tuzi ibiki ziriya mbyino zose zigiye zishingiye ku moko y'ahantu n'abantu uko babagaho n'imibereho yabo n'ibintu bitazima biri mu maraso yabo ikindi njya nkunda kubwira abantu kiri aho rona mu Rwanda abatwa bari biganje mu babumbyi mu mirimo y'ububumbyi yambwira abantu mu Rwanda rwose rwakoreshaga ibikoresho by'ububumbyi ibi inkono ehe no kugeza ku mwami no kugeza na muntu utarakoreshaga ikintu cy'umutwa ubwo umutwa yari ubwo uruva ari umuntu w'inyuma abantu bararindaga arumva atari umubone wo ni nk'uko n'uyu munsi wa none ushobora kuvuga ngo umukozi wo mu rugo ngo ni umuntu uri inyuma y'abandi ari ukugaburira wowe urya ibyo yariye mbere ibitekerezo bikuvugisha ibyo nibyo biri inyuma wowe urya ibyo yariye mbere ni ukuri niba ubanza kubyumva niba ugira gute yanacira mu donko we agu ariko abantu ntabwo bazi ibyo barimo kugira hano ahubwo no kuri icyo abantu bahindura imyumvire niba hari umuntu ukwiye gufatwa neza ni uwo nguwo baba ndi tujye kumva ngo batwitse abana babibye bageze bate bafashe abana ku ngufu bageze ndabikubwira nk'inzobere mu by'ubuzima bw'umutwe n'imitekerereze y'abantu biterwa n'ibyo tuba twarabaremyemo kuko twe bataduhangara batanatugeraho badafite n'izo mbaraga bagafata twa twana twacu tw'inzirakarengane nibo bita bouc émissaire ni ukuvuga inzirakarengane ariko zikoreye ibintu by'undi muntu ukubita imbwa rero abashaka shebuja ni ikikwereka ko ibyo agiriye uwo nguwo ni wowe yakabigiriye naba ariko nk'abagaya icyakoze ntabwo ni abagaya cyane kuko ni ko umuntu yubatse niko umuntu yubatse inkezi kera ubwireshya nabwo ubwo nyine ibyo nibyo yashoboye icyo rero abantu bakiveho nashaka kuvuga yuko si umwami nk'umwami bisanzwe oya ntabwo ari umwami nk'uhagarariye igihugu ni nayo mpamvu njyewe n'uyu munsi na perezida namufata nka perezida oya mubwira ubw'i Rwanda mu mihango n'imigenzo n'imiziririzo uhagarariye abantu bose ku rwego rw'igihugu yitwa undi muntu ni nyagasani ni nyagasani afite agasani muri we afite imana muri we ku rwego rwo hejuru ari ku rwego rw'abapfumu ubundi ibyo rero nabyo ari ku rwego rw'abapfumu abapfumu nibo begera imana ntabwo mfite umwanya wo kubwira abantu uburyo bivumbuye imana yajyaga igenderera ingo zabo igacira abana imigani ikabakirigita isi n'ijuru bikiri kimwe bikomoka mu busa bwaritse ku manga umuyagura bwarurira agaca karacuranga uruvu ruravugiriza umva ibintu byinshi birimo biteje ingorane harimo agaca n'inkunguzi karacuranga uruvu ruravugiriza ni rubi cyane ariko nyiramusambi sabagirane nawe iracuranga iti tuza duturane mwene mana mwana w'imana harapfuye ntihagapfe harabaye ntihakabe ibyapfuye byarapfuye ibyabaye byarabaye ariko ubu ngubu duturane twubaka ibintu biramba bwa busa butera igi igirira hananuka ryitura mu ndiba y'amanga ryikubisemo ariko rigwa risadutse ibice byegeranye birebana igice kimwe kiza kuba ijuru ikindi kibisi urumva ko abanyarwanda bazi n'iremwa ry'ibintu byose biturutse mu busa wajya kureba ugasanga muri bibiliya ngo ibintu byose ngo imana yaremye ibintu byose biturukije mu busa ni bande bibye abandi nibwo bushakashatsi turimo uyu munsi wa none muraza kurindagira nimusanga ibyo mwitwa ko mwazaniwe ari bya bindi byanyu mwibwe mukabigarurirwa mu yindi shusho
nkuko batwibye impuzu bakatwiga ubwoya bw'inyamaswa n'ibije byose n'impuzu tandukanye bakabitugarura ari amagoti meza y'ubwoya bakabitugarura ari amatisi meza natwe turindagira ngo twabonye imyenda iturutse mu Butaliyani burayi na hehe no mu Bushinwa kugeza ubwo uyu munsi nibyo twita ko ari ibyacu dukoze byitwa ibyacu made in Rwanda ari ibintu by'ibiterateranyo duteranya duturukije ahandi abandi bakikorera ibitambaro natwe tukajya kubiteranya tukabirema amashati n'iki nanjye ndabyambara mfite isoni gusa mu gihe twikorera gitisi yacu mu mpuzo tukikorera amatapi yacu mu muzi nyamaswa imuzi mondo zirakomeye cyane nayo mpamvu imondo itapfaga kwicwa nizo zategurwaga ibwami zikanakoreshwa mu mihango y'ukuragura mu buryo bukomeye no mu mandwa nta muntu rero wapfaga kwigerera kwica imondo kuzica byabaga ari umuhango ukomeye wateguwe ukabaho hakaba umugenzo wo guhiga imondo nta kindi zihigiwe keretse iyo migenzo ubundi zigasigasirwa kuko ari n'inyamaswa zashoboraga kwangirika mu buryo bugize zikagira ibibazo umwami rero urumva afite ikindi kintu kirimo nkuko yambuti ifite ikindi kintu kirimo ariko bisa n'ibivuye mu busa abantu bankurikire neza kuko buryo nigisha nta ndagenda harimo inyabutongo harimo isogi harimo iki harimo byinshi nureba inteko ya Kinyarwanda harimo isogo ntagara soryo harimo byinshi byo byose rero nibyo bituma umuntu aba umuntu nyamuntu ntahangarwe n'uburwara bwa hato na hato ndababwira rero ibi nkazanamo na biriya ntimutakare umuhonoke umenye uko mukurikira muri iri rero ry'ubuzima bushingiye ku muco harimo ibintu byinshi cyane ni muri gisogi ntibibagize isogo ntibibagize intagara soryo ntizibibagize cya gishimbo byahoberanye wa mwumba ati ntizibibagize umutsima w'amasakane byose turabifite kuri aya meza kandi tugomba kubirya buri munsi akaba ariyo ndyo yacu n'igihe mwatakobwa ibyo ngibyo namwe mwirebe murebe ubuzima bwanyu murebe ku mitwe yanyu uko imisatsi ipfuka murebe ni byinshi murebe mu buzima bwanyu kubura urubyaro kugira gute ntabwo ariko byose ari amarozi y'ibifatika hoya ntanu n'ingingo zanyu inyinshi impamvu zitagikora neza mwaretse kurya ibyo kurya bizima murya ibyo kurya bipfuye namwe mupfuye muhagaze n'uduvu n'usuku n'umanjo duhinduka ibyo turiye le père de la médecine watangije ise w'ubuvuzi niko yavuze none se turarya iki ubu abantu bararya iki noneho mu bitekerezo rero mu myizerere yacu turarya iki urumva ko ubusa bigenze gutyo bwaritse ku manga igi umuyagura bwarurira hari ibintu byinshi tugerageza gukora n'u Rwanda rwari rwariyubatse rusa n'uruvuye mu busa nta muntu uzaho rwavuye keretse kuri gihanga nyine aruturukije mu busa hanyuma rubaho ariko haza umuyaga w'inkubi urarwarurira ariko Imana y'u Rwanda ishimwe mwigihavuyemo ikindi kintu juru n'isi biguma biteganye rwa ruzi rwavuye mwigi niho havuyemo ibinyabuzima byose birimo ngo bikangaga biki byose nabyo bikangaga bimaze kumera bikangaga birakomeye cyane ntabwo mfite uko bivuga uyu munsi ariko muri ibyo bikangaga aho biri niho ibinyabuzima byose birimo mu mazi nusoma mu itangiriro urabona ko ibintu ngo Imana yabanje gukora ngo nugutandukanya ngo ahumutse n'ahatumutse isi yari yuzuye amazi amazi ni ubuzima hari amazi deja hari amazi amazi yamaze kuba hari ubu hari ubuzima ariko noneho kugira ngo ubuzima bwisanzure hakenewe kugenda haza n'ahumutse n'ahageze gute ibyo twatangiye tuvuga ko byose byuzuzanya n'imagirirane ubuzima n'imagirirane ntabwo wafata ibintu byose ngo ubihindure ikintu kimwe abantu bose ntibaba umwami abantu bose ntibaba umugabo ntibaba umugore ntibaba umutwa ntibaba umututsi ntibaba umunyiginya ntibaba iki ariko rero umunyiginya n'umututsi ntabwo bihuye hanyuma rero Imana ijuru n'isi urumva ni imihana ituranye Imana ikajya yimanukira mu mafu ya nimugoroba ntibayazise ngo Imana yagenderaga ngo bya Edeni mu mafu ya nimugoroba ni bande bibye abandi inshuti zanjye muti ni miti ibitekerezo bihimbano ibindi se byo ni ibiki hanyuma niba ari bihimbano ko byahimbwe mbere y'ibyo abantu bazaniwe ni bande bibye abandi ibyo nta nubwo ari n'ibintu bigishakishwa ejo bundi niho nahoze nsoma ubusha ni inkuru babivugurura uko bashatse nawe ubwabo ababihimbye nyine papa
Francisco ejo bundi nubwo bavuze ati ibintu burya numugane aha barabizi ariko barabizi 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 abantu bose bize theology ahubwo twebwe theology barabizi neza yuko ibyo bigisha ari inkuru mpimbano zigamije kugira icyo zirema mu bantu simbyanze rero rwose himba ibintu bifite icyo birema mu bantu ariko ibi bintu twebwe byaduhimbiwe kugira ngo bidusenye kuki byaje ko byari inkuru eh byari nibyo bitekerezo bihimbano ko byaje bisanga hari ibindi bihari bisa nabyo na bisa nabyo kuki byaje bigakuraho ibyo banzumenye yuko nibyo byaje nyine ari byamindi byibwe bikabibindi urumva natangiye mbabwira les explorateurs rwose abaje ngo nabavumbuzi ntaje bavumbuye basanze biriho ntabwo bazi se bariyo bose bagiye bavumbura ngo niwe wavumbuye ibi niwe wavumbuye umugabane niwe wagize atya abita ntakindi bari bagamije n'uyu munsi wa none turakiga amasomo turanayigisha yitwa za anthropologie nge nize ni ryitwa anthropologie psychanalytique bijyanye ni imitekerereze y'abantu mu ndiba yabo nuko ngo uko abantu babaye ukasanga umuntu ngo ni umukera rugendo akazana gahemake akagashinga ku musozi runaka akaba akavoma nkabo agasya nkabo akagira gute akicupiza ibintu byose akabimenya yarangiza akagenda rwose akaba ari we mwanditsi w'amateka dufite uyu munsi wa none hee ba det ferte numupadiri ba yureri ba bande ba Serge de Soutel ni benshi abo bose bagiye babyandika babayeho buryo nuko twinjirira rero kugira ngo bamenye imibereho yacu nibarangiza batuzanire deprecata yayo kopi yayo uzasigarane ikintu cy'igikopi kiraho ngaho cy'igihimbano cy'igicupuri kandi wari ufite umwimerere birasa ninkubwira kubandwa bisa no kubatizwa ariko intimatima yabyo kubandwa biruta kubatizwa kuko urumva fotokopi n'umwimerere barakubwira ngo nuza n'ibyangombwa bya fotokopi conforme à l'original n'ukuvuga igifoto ariko gisa neza n'igifoto n'icyo bagifotoyemo kugira ngo rero bikunde bituzanire byombi turebe ehe uyu munsi rero mufite fotokopi njyewe nabazaniye umwimerere w'abakurambere bacu ngaho ni mubirebe byombi muhitemo icyo muza kugumana imana rero twavugaga iby'amafu yo ni uko amafu ya nimugoroba ngo de ngo igenderera ngo deni noneho wareba n'icyo gitekerezo nk'amoko kirema uko abanyarwanda bavuga amateka y'irema nibande bibye abandi imana ikagigenderera igakunda abantu nibarebe kuri Facebook cyangwa bandike muri Google igitekerezo nk'umoko kirema cyangwa amateka y'irema mu muco w'u Rwanda ubuzima bushingiye ku muco bayi muganga rutanga rw'amaboko babyandikiye gutyo biraza barabibona neza ubugenda bivuga mu ncamake kuko hano dufite byinshi kandi mu gihe gitoya noneho nk'imana igakunda kugenderera ingo igatemberera isi ariko igasura cyane imihana iri ingo ziri mwabana ikaba kiri gitayika ikaba sakuza ika yarangiza bamara gusinzira igatayi wa ntabwo twaze tuvuga iby'ubuntu ubu n'ababyeyi bangahe bagifata umwanya wo gukira igitabana babo icyo nk'icyo umuntu akagisoma kumva ni igite ukumva ni igitekerezo gusa bikarangira kandi jyewe nabikubwira nk'inzobere mu by'imitekerereze y'abantu n'ubuzima bwabo n'imyitwarire yabo ibyo akiri gisinda hakiri kare nibyo umwana azavukamo niyo marangamutima azavukana azavuka yijimye cyangwa anezerewe cyangwa agize gute bitewe na ya mihango wakoreye yanda niho imihango yo kurerinda no kuyuhagira byari bifite nyirizina yabyo ibyo wakiri giseko yanda ibyo wakiri gisinda nibyo umwana azavukana genda ubibaza abana banjye ibi bintu nabivugaga ntarabyara ariko Imana ishingisha intege kubwo umwishywa narongoje ndabyara ari byo nagendaga ngira ndabiza ariko nkabigira nk'umushakashatsi kugira ngo ngeze ndebe imfura yanjye yitwa Mugiramana ya mihango yo kurerinda yo kuyuhagira uko twayikoze niko yavutse n'ubu niko ari mu bitekerezo bye n'imyitwarire ye
n'imigirire ndabizi neza ndabibona birakora ni reka mbabaze inshuti zanjye mwe mwatwise mukabyara imana yahaye uwo mugisha kuko hari n'abatawufite ariko hari n'abawibuza hari n'abawubuzwa ntibamenye uko bajya kugarura ibyabo kuzinga no kuzingura bibaho ni bangahe mwafashe umwanya mukamenya icyo bita kuhagira inda kurera inda iyo mihango irahari ninza nk'umupsikologe inzobere mu by'imitekerereze n'ubuzima bw'umuntu bushingiye aho ngaho la puissance de toucher imbaraga yo gukoraho irakomeye cyane ubwo buryo ukoraho parpier ugenda ukoraho gahoro gahoro noneho hari n'imiti dukoresha yabugenewe ifite ikindi ivuze nayo n'amazina yayo birakomeye birarema biratanga kwikomeramo kwa wa mubyeyi abantu bumve ko icyo turi kuganira hano imbabarire bumve ko turi muri nyirizina ibitekerezo by'abadukurikiye biguma bumve ko turi muri nyirizina nyirizina y'imihango n'imigenzo n'imiziririzo utaza kurindagira hakagira umuntu ukubwira ngo kiriziya yakuyeho kirazina izi mpamvu yayikuyeho utaza kurindagira ngo bimere nka bya bindi byo muri bibiliya nabyo abantu ntibabyumvise neza ngo metegeko y'imihango n'imikingo byakuweho bikuweho bikurwaho nandashyiraho ibiki Pahuro yakoraga ibiki ntuza yakoraga ibiki si imihango n'imigenzo n'imiziririzo avuye kwigisha bibunaka kuki yaciye mu gikara kiyogoshesha nabo bari bari kumwe yamara kwiyogoshesha akabona kugenda akinjira mu mugi kubera iki yari kubikuraho za kugenza ati ehe kubera iki niba byaravuyeho niba byaravuyeho kubera iki Yosefu mw'Egiputa yavuze ati ntimuzagende ari igihe Imana izabagenderera ariko ikabakura muri iki gihugu kimburagasana iki nibajyana ngezaba naragiye nimuzasige amagufa yanjye hano muzatwara amagufa yanjye kubera iki hanyuma uyu munsi wa none urabyibuka nyuma ya genocide cyangwa abakuru barabizi nyuma ya genocide niba hari abantu barwanyije kubikwa kw'ibimenyetso by'amateka n'abanyamadini ngo murazura kaboze ngo umuntu yarapfuye none murajya gutaburura n'uyu munsi nyamara jyewe mu byo nize by'amateka mu isomo bita arkeoloji arkeoloji ibijyanye no kwiga ibisigara mu butaka ibisigara tongo uracukura kugira ngo uzamenye ikintu haramara buratwara bipima ukamenye ngo niho bavuga ngo bavumbuye igufwa rimaze imyaka ibihumbi n'ibihumbi nibwo umuntu wa mbere yabonetse muri Afrika ntugira ngo naho ni kure ni hirya ahangaha muri Tanzania kuki utavuga ko yaba yaravuye hano akajya akagwa hariya muri Tanzania hano mu Rwanda mwitonde kuko hano ubushakashatsi bwa arkeoloji bw'ibisigara hasi mu butaka ntago bwigeze bukorwa mu buryo bufatika mwitonde ejo nejo mundi muraza kubona ibindi nicyo twabyigiye ubwo rero abanga ko ducukura kugira ngo dukuremo ya magufa abantu bayatunganye bayabike mu buryo bwizewe buzamara ibihe n'ibihe n'abazakurikiraho bakazasanga ubukombe bukiziritse ku migana y'inzu bazi icyo barimo kurwanya bararwanya barahakana genocide nicyo nange kukubwira kandi n'ubundi yakozwe n'abanyamadini n'uyu munsi nibo bayoruganije muri iyo turi mu gihe cyo kwibuka jyewe namaze nabwiye abantu ubwitabire mu gihe turi mu muhango wo kwibuka impamvu y'ubuke mu kwitabira uriya muhango iyi myemerere bifitemo cyane rwose umvasha kandi abenshi bakubwira ko upfuye abapfuye biba birangiye cyane upfuye abapfuye ariko ntabwo ari byo niba se upfuye abapfuye ngendaza kugenda bagarurira ibintu byanyu muvuga ko mwizera ariko ndabibarusha ndabizi cyane none se rya somo rivuga iki imyuka y'abaciwe ibihanga irataka ituzageza ryari kudahorera amaraso yacu urundi rugero ukiraho uribuka haru muri bibiliya ariko ni muri Samweli ntabwo nibuka neza ni Samweli wagiye kumushitsikaza
Mwendori yari ni Sauli aha ariko byanditse muri Samuel yari umuhanuzi w'Imana abantu babishaka bihaye yari umuhanuzi kuki yagiye kumushitsikazi ntiyari afite ubushobozi bwo kandi ngo uwo mushitsikazi arashika Samuel araza ariko abantu icyo gitekerezo barakize umva rero araza baravugana reka mbabwire gushika rero urumva ari bishya se ngo no ngushikire urumva ari bishya hanyuma urumva Yosefu ati muzatwara amagufa yanjye aya mateka yanjye ntazabikwaha kuko abize byinshi mu njyanane n'abantu banjye bivuze ko wapfuye ntabapfuye abakirimo undi muntu umuntu w'imbere Imana rero ikazi gakira igita nimutamenya kugisugi ngo mufate no kumboga mufate no nakazi kanyu muraza kurindagira Imana ikagenderera iyo mihana byarangiza ikisubirira iwayo bukeye ariko abantu batagira kwijujutira Imana abagore batabana nibagisinzira batabonye Imana n'urusa ubundi abana basinzira bate batabonye Imana badafite Imana muri bo abantu basinzira bate batabonye Imana abagabo nabo bati nta jambo tukigira mu ngo zacu Imana yonyine niyo isigaye ivuga ariko ubundi Imana itagize ijambo mu bantu n'ibintu byose wowe urashaka kurigira urinda Imana rero itisinkira ndirashyanda irigendera rwose ibwira ingabo zayiti nimuzamure inkingi z'ijuru muzigize hejuru cyane hanyuma abantu tubitarure tubasigira isi yabo twigendere kuva ubwo abantu nibongera kumenya iby'Imana n'ubumana bwayo sicyo kigisho wateruye ubumana mu mihango n'imigenzo n'imizirizo ndashaka kukubwira uko abantu babitakaje kuva ubwo abantu nibongera kumenya iby'imihango n'imigenzo n'imizirizo iby'ubumana iby'Imana muri iki gitekerezo abantu barumva abantu barumva icyatumye Imana izamuka bayijujuti abantu bijujuti Imana abantu bijujutiye ubumana mu bantu ubumana rero busa n'ubugoryi mu bantu kuvuga ngo urakiri igitabana muri iki gihe ntacyo bivuze ntitugire ijambo nta mwanya w'ibyo dufite ahubwo umwana ni ukumushyiramo ibitente muri telefoni muri televiziyo hanyuma nawe ukaba uri mu bindi ushaka amaramuko niho isi igeze abantu basaze mu bitekerezo nta mwanya wo gukirigita ukirigita n'uhari uvuze umwirongi n'uhari genda bakirigita turara twiruka nka mbere k'inyenyeri wabonye inyenyeri wabona ukwezi tukabona kujya kuryama aho barasinzira neza nta gushigagurika guhari iby'ubumana mu bantu bisa n'ubusazi mu bantu ubuntu ariko rero Imana imaze kugenda kuvubwa abantu nibongera kumenya ibyayo keretse gusa abapfumu inyujije mu bushake bwayo nabo bakabwira rubanda binyuze ku mwami noneho abantu bakamenya iby'ubushake bw'Imana bagombye gupfumuza n'ubu rero birabasaba gupfumuza birabasaba gupfumura iri jambo abantu bagize iri shitani kurenga ibigaragara ukagira mu bitagaragara ugapfumura ibihe ukabona ibibirimo ugapfumura umuhango umugenzi ukabona ikiwihishemo nicyo gupfumura bivuze nicyo urumva no mu bijyanye ubwo nabivuga nk'ubize filosofi mu bijyanye n'imboneza bitekerezo filosofi abagukuye kuri iryo jambo banagukuye kuri hari ijambo wakoresheje mu nyandiko yawe uvuga iby'ikiganiro concept ubundi ni essence muri filosofi nyirizina y'ikintu ntabwo ari imana sisi sigibugi si ubusabusa si amasaka busaka twatangiye tubivuga si ukubandwa byo kubandwa ngo birangireho si ukubatizwa byo kubatizwa harimo ikindi kintu ukubatije abakugeza ikindi kintu nk'uko ukubanze ukabandwa ndimandwa nkuru y'u Rwanda mbiturutse kwa sogukuruza wari umukuru w'imandwa turaba abanda babadogo no ku ngoma ngo de sifite umwanya wo kubabwira ibisekuru birahari si bihimbano ndabivuga nk'umushakashatsi bifite ishingiro rikomeye cyane Imana irigendera ubu rero abantu basabwa gupfumuza ni naho indagu zitangirira kuko icyo gihe Imana niyongera kwigaragariza abantu nk'ayo ubwayo ibigaragariza binyuze mu ndagu
kuva icyo gihe ntacyo urwanda rukora ntacyo abantu bakora urwanda nirutera ngo rwita niruterwa ngo rwita abane nirutera rutabanje kubaza ntacyango gitera ntakibazo na kimwe kiba ngo gishakirwe igisubizo batabanje kubaza ngo bamenye kabitera amateka arabigaragaza n'uyu munsi wa none urwanda n'isi yose kuko urwanda nisanzure biracyagendera kundago ini ibyo mutarabona muzabibona kubagenekereza iby'indago birahari nabyo nitubona umwanya twazabivuga ubu rero kugira ngo abantu bumve ibi bintu by'imihango by'ubumana mu mihango mu migenzo ndashaka kuvuga umuhango umwe gusa urumva nababwiye ibya kirazira mbereka yuko ibyo bababwiye ngo ntibikora birakora iyo biba bidakora ba bantu ntibaba barasaze kandi bose bari abanyamadini mu madini atandukanye n'aya kurondora ariko simfite umwanya wayo umwe muri bo wari warasaze kubera kumena igisabo n'uwahari yazagitwe igitwe higaruriwe n'abadive kandi nibo bantu bari mu bambere bo kuvuga ngo ibyo by'imihango ni ngo byararangiye ntacyo bivuze niba byararangiye se kuki bakirya ifunguro ryera ifunguro ryera ntabwo ari imihango ujye ujya kurya ukabanza ugasanga utaryo utaryo si umuterekero se bire ni umuterekero mujye mubigira kugira ngo munyibuke mujye mubirya mubinywe kugira ngo munterekere muntegurira imitima yanyu nyituremo mube nkanjye oya n'abakozi babo bagira abakozi b'imihango ukuriye imihango y'idini barabagira mwumve ko rero kugira ngo mwumve ibi bintu ntabwo ari ibintu muzumvira kuri radio jyewe rwose ibyo naranabigabanije igihe harabaye ntihakabe nagize igihe cy'ibyo mbitanga amafaranga menshi kuva nava muri kaminuza haciye imyaka myinshi cyane nigishiriza ku maradiyo n'amateleviziyo nabitanzemo amafaranga n'agafaranga ayo nari mfite n'ayo ntari mfite kugira ngo bene Imana muhonoke mwumve ubuzimu mu gibuntu ntabwo nigeze njya kuri radio ngiye kwiyamamaza bitandukanye n'ibintu mwumva tuvura ibintu oya nashatse kubigisha ngo muhonoke muve ubuzimu icyo gihe kirarangira ubu ndi mu bindi ejo n'ejo bundi muraza kubona uruhuri rw'ibitabo by'ubushakashatsi byimbitse bibabwira byinshi ubu niho ndi ngaho bamvukiye namwe nimwigishe rero musigare kuri izi mikoro mujye kugira gute icyo koza nimbona umwanya nzajya nyaruka nk'uko n'ubundi aho bantumira ni henshi nkabura n'umwanya ariko ntacyo urumva ko byagize umumaro ariko icyo nshaka kubwira abantu ntabwo ari ibintu bazumvira ahangaha uranabizi twiganye ubuzima bushingiye ku muco n'abandi turacyanakomeje ariko abigiye kuri radio abigiye kuri televiziyo abigiye kuri Facebook kuri Twitter hey bikarangiriraho biba nk'ibintu byaho gusa bikamera nk'imikino y'abana inkoni y'abana yishira dondi bikarangira ariko kuri gushira mu biganiro kwaravuzwe ibi bintu ni ibintu bisaba kwimbika ukava mu mwuka w'abantu buntu ukajya mu mwuka w'abantu bumana ni ugupfumuza rero ni ukujya mu ndaro kugira ngo utabe indaro cyangwa utabe indaro indaro ukararuka indaro ibintu byinshi birunzaho ariko utazi icyagukiza indaro kuko zabuze abazimu bo kuziterekereramo igihugu kitagira abakuru kirumba ari indaro kirumba ari indaro iyo migani nk'uko mbibabwiye biriho amasaku bifite icyo bivuze ubuse ntidufite ibintu byinshi ariko abantu batazi icyabakiza abantu barataka bariho batariho ntacyo barya nta bugiri nta bugwiza bahora n'inyatsi kubera iki kuko nta mihango nta migenzo utagira imihango ntagira uko agenza imihango ntagira uko ibyahanga nta n'ibyo yahangamura byamuhangaye yego kimwe n'utagira imigenzo ntagira uko agenza nyamara ibitugenza byo bihoraho uragenzwa n'ubukene uragenzwa n'ubujiji bwa mbere uragenzwa n'ubuhone kutamenya uragenzwa n'abashaka kukuzimya bitwa abakoroni na bugingo n'ubu baracyariho bakora mu bundi buryo bakoresha n'amaleta yacu bakoresha ibyo by'amadini murimo ni nabo babanje abanyamadini nyuma y'aba exploratori haje abanyamadini cyane nyuma y'abanyamadini haza abakoroni babonye ibintu byo kumvisha abantu mu buryo bw'umwuka bitarimo kwemera binatinda bashyiraho ikiboko bashyiraho imbaraga n'ubundi nimutinda biragaruka gusa ntabwo amerika ntabwo ibi bihugu bikomeye aho bishakiye binyuka igihugu runaka bikakinyuka rwose bigakuraho perezida bigashyiraho undi bigakuraho ubutegetsi bigashyiraho ubundi bikicisha abantu bamwe mu rwanda se byagenze bite jenoside se ntabwo yateguwe n'abantu si ibihugu mu bindi se twebwe tugasigara turi ibikoresho gusa
nyuma yaho ugasigara urwaye n'indwara z'ibyo utazaho byaturutse watagiye kugira remoro kwicuza ibyo wakoze ubwo nabakoze genocide n'urugero nyamara si wowe si wowe mucuzi wayo wowe wabaye igikoresho gusa uzu urumvura umuntu ubwo se iyo trauma uzayikirute turavuga ihungabana buryo ry'abakorewe genocide ariko bayikoze buryo barahungabanye cyane hanyuma yabayikoze yabayikorewe uyu muntu azasubiza ati mimembero azasanga ibyo yakoze yararenze kuri za kirazira yari inshuti yari umuvandimwe yari umuturanyi kandi ari umuzimya muriro nyamara kanyoni mwayazeka utakarya gahanga niyo gapfuye ahubwo aho umugabo aguye urenzaho utwatsi ibi bintu ntabwo azabikira ni ibintu bikomeye cyane nibi n'abantu batapfa kumvira hagani yo mpamvu mbabwira bisaba gupfumura gupfumura rero muri zo ndaro ahandi hatabona hahandi turagurira hatabona ni hahandi humiriza mu byo nize utekereze ko wumve ko hypnose yo kwazi umuntu Fred ariko wajya mu bahinde hariyo masters imwe nakoze mu by'umuco n'ubukera rugendo bushingiye ku muco wajya mu bahinde ugasanga bagira ikintu kitwa n'abashinwa meditation za yoga n'ibiki byose n'ahandi n'ukugira ngo uve ahagaragara hari umucyo mwinshi cyane w'uruhayi rw'uruzuba rutuma utibona hanyuma ujya ahantu hasa naho hatabona ariho ubasha kubona niyo mpamvu kuragura turagurira aho ngaho warageze ukavuga ngo nukukubeshya ngo dore baragurira n'ahantu hatabona kandi bagira ngo nawe ubwawe ahubwo wiyumvuge muri nyirizina yawe uve mu ruhayi rw'ibyagutwaraga n'umujagararo w'ibyo wari ufite utazi ibyo ari byo noneho ujya ahantu ubasha kwiyumva ukanumvana n'abazimu bawe batazima ukabasha kuvoma kuri ya mizi rero mu mwaka w'2013 ubwo ni nyuma y'imyaka ibiri ndangije ubwo bushakashatsi navuze ko ibirango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho ari Imana inka n'ingoma kuri ibyo birango akaba ariho hashingiye imihango imigenzo n'imiziririzo bya kinyarwanda imfatiro zikomeye umuco wa buri shyanga wubakiraho kandi zikawukomerezamo abawusangiye n'imihango imigenzo n'imiziririzo ushatse gusenya igihugu utagikozeho wagikurana ruto ni ruto ku mihango imigenzo n'imiziririzo umuco wacyo wubakiyeho sibyo byabaye niyo bareka imbunda niyo bareka inkota niyo bareka ingoyi niyo bareka ubwo ndavuga abakoloni bagakomeza kwikoreshereza nuko babonye bitihuta gusa ariko ubundi nibyo biramba niyo mpamvu n'ubu n'ubu urukwi rwabyo rukenyegezwa umuriro wabyo rukenyegezwa gahoro gahoro abantu ngo barashyirwa ku mana barajyanwa ku misozi yo gushakiraho imana zakanyarira kurinda bapfiriyeyo bapfa kandi ngo bitabye imana ko bitabye imana murarizwa n'iki kugira ngo abantu bagume muri ubwo buhone bave ku mihango imigenzo n'imiziririzo igihugu cyabo umuco wabo wubakiyeho ibihugu byabo bizasigara ari ibindi kubera ko none se ubu turacyari Afurika turacyarurwa kubera ko iminota isa naho yadutwaye kandi ndashaka ko dusigarana iminota nka 30 yo kwakira ibitekerezo byo badukurikiye hari ikibazo nashaka kukubaza kugira ngo udusubize hari abantu bavuga bati iyi mihango n'imigenzo n'imiziririzo bifite n'ibya kera nahoze ntanga urugero nko kunywana bati se ubu koko muri iki gihe tugezemo hari za sida hari biki n'ibiki byose waca kundukanywa amaraso y'umuntu n'ibiki byose urabyumva ko tuyatangaze kwa muganga noneho bajye bayapimisha bajye babanza bipimisha babone kunywana niba ari zo ngorane bagize muri bihone icyo nicyo navuga abandi bakavuga bati umuco urakura bati bya bindi urakura ariko muri uko gukura urakura abo batindi bavuga simpakana kukura ndanabizi cyane kubarusha nk'uwabyize unabyigisha urakura wowe wamenye ko ikintu gikura nawe utarakuze nicyo nahereho mvuga ababivuga batyo gukura kwabo barakuzi gukura nuko nguko ndimo kubabwira kurenga masaka ukamenya ikiri mu masaka icyo gihoraho
icyo gihoraho ni amasaka ya mama cyeya umutima wa masaka uhoraho muse murabufite nicyo nahereye kandi muri mu masaka mbere ngitangira kuri icyo nababwiye nti hari ibintu biba natanze urugero ku mwana umwana uri kwambara umwana w'imyaka 5 iyo akuze ari mu myaka nka 15 ntabwo umwenda yambaraga ari mu myaka 5 ubukimukwira ariko stira bayambara abagikeneye kwambara nuko uvuga impamvu yo kwambara bakifite kugira ngo abantu babyumve noneho nibareke kwambara impuzu imondo nkuko nzambara bareke kwambara impuzu nkuko nzambara nge nzambara gutyo kugira ngo mbagarure kuri yasoko byivuze abashobora gutekereza batekereze barebe icyo bakura muri ibyo ngibi nkuko nanjye natekereje nkagira icyo nkuramo ari nacyo mbasangiza uyu munsi wa none noneho baze mbereke ya mpuzu bagende bajye mu nganda zikora niba barabyize cyangwa niba babikora zikora imyenda iyi mpuzu bayikure mitisi iboroheye bashaka uyu munsi wa none bareke kujya kuyikura mu ariko bayikore ariko bayikore bayikuye mu mpuzu icyo gihe baziga no guhinga imivumo bayisigasire dore rimire naducika baziga no korora intama cyangwa iki cyangwa inka bibikomokaho n'ubwoya bwabyo natwe tugira inganda zacu uzaba urutegereza ibituruka mu Bushinwa ibituruka i Burayi ibituruka hehe urukweto rwiza twambara n'uruturuka mu Butaliyani nanjye ndazifite binteye isoni cyane ubwo urumva ujya mbere iryo ni ryo terambere rishingiye ku muco ubwo niko gukura gushingiye ku muco rero ntabwo wagera mu nkweto y'uruhu uruhu rutunganijwe neza mu ruganda uyu munsi wa none ngo wibagirwe uruhu buhu aho bukomoka ahubwo uruhu hasigasira ni nabwo inzu ndangamurage zacu ibyo ubukerarugendo bushingiye ku muco ubushima leta yacu yashyizeho inteko y'umuco ariko igambiriye cyane kubakira ku murage kubakira ku murage umurage mu gihe abantu bari batangiye kwadukwaho n'ibintu ngo umuco urakurangwa ngo ururimi ruratira ngo ruratira ibiki rudafite urajya gutira kandi ufite uratira identité kandi ufite akito uratira karanga mu barundi kandi ufite akito cy'umuntu yitirirwa waba utafite akito ugahabwa akato ese no gutira kabiri go rutira no na mbere yo gutira hanga ibyawo ese sa nicyo navugaga ariko wahanga utagira imihango nicyo navuga rwose hanyuma rero kugira ngo uje muri iyo muri uwo mwanya wo kwakira ibitekerezo by'abantu reka turebe umuhango umwe unajyana n'umugenzo kubandwa no guterekera ni ibintu bidatandukanywa kuko ntushobora kubandwa udaterekera ntushobora no guterekera utabandwa iyo uterekera utarabanzwe hari aho imiterekero yawe igarukira ndabanza njye mwisobanura amagambo y'amakonsepti iri sesengura amagambo rirakomeye cyane ntabwo nigeze niga biology ngo birangiriraho barabicagagura ngo bios harimo bios logos bakakujyana mu kiratini ubwo akaba aribwo wiswe umusiyantifike cyane rwose rero umupfumu biva ku nshinga gupfumura kuki ibyo mutabishaka gupfumura bisobanuye mu kinyarwanda kwinjiramo imbere ukarenga ibigaragara ukagera ku bitagaragara hanyuma kubandwa biva ku nshinga kubanda ese ubundi abarengera indimi zo bamenya bati ibi bintu batazi iby'imihango n'imigenzo n'imiziririzo kandi birirwa babandwa iby'ahandi bari mu madini y'ahandi urafata umuntu wimuye iby'imihango n'imigenzo ye ukamushinga kurinda umurage wabyo kandi ari mu by'ahandi ibi nabyo mbona bitazaramba ntabwo bizaramba nshuti zanjye niyo mpamvu na politika zacu zitagira ku byo ziyemeje tukagira igenamigambi ariko kuko twarihaye abantu batabirimo nabyo bitabarimo ntibirambe akabikora nk'amarenza munsi nko gushaka umugati gusa amaramuko ariko si ubuzima bwe nta n'ubuzima rero uzasanga mu byo akora bizazimana nawe niyo mpamvu za minisiteri zizimana na banyirazo undi mu minisitiri yajyaho ukagira ngo yongeye gutangira undi muyobozi w'ikigo yajyaho ukagira ngo yongeye gutangira muri ibihone nimuhonoke mbivuga mbabaye nimuhonoke biva ku nshinga rero kubandwa ni ku nshinga kubanda kuko ndwa kubandwa urumva ni ukugirirwa yego ni ukugirirwa ariko umwimerere w'inshinga ni ukubanda kugira ni naho hari ababanda nge nababwiye ko turi ababanda b'abadogo abadogo nabyo ntimubyumva habagaho umunsi w'akadogo ibyo nzagira umwanya wo kubisobanura ugashingwa abadogo nibo bari abantu bashinzwe iby'umwuka
mu kinyarwanda twebwe nibwo bwoko bwacu ababanda babato hanyuma kubanda ni komatanya komatanya rero abanyarwanda kubandwa kwacu twomatanywa kabiri tubandwa kabiri tubandwa imana y'i Rwanda twomatanywa iyo tubanzwe kibari kimenyetso yuko twomatanijwe ubundi turi bene imana ariko noneho hagomba guhora hakorwa imihango ituma tuzirikana ko turi bene imana ngo twitware dutekereze twizere nka bene imana hatagira umuntu uza kukubeshya ngo akuza ni imana ariko batindi ibyo tubivuyeho babonye uburyo bwo kuduhimbamo n'indirimbo baraturirimba cyane umucyo muri Afurika bwira abantu ko ntuzo uwo ngo wakize akize icyo uwo mutindi dufite kibogo umutabazi kibogo biva ku nshinga kubogora gusubiza ibintu mu buryo bogora icyo kibindi ayo mazi atameneka umutabazi ni meshaya mesia ni kimwe ni bande bibye abandi nusoma igitekerezo cye amateka ye asa neza na yuwo witwa Yesu Kristo ni bande bibye abandi mwararinda ki et pourtant l'Afrique est le berceau de l'humanité nyamara nubwo bimeze bityo ibira mambo Afrika niyo ngobyi yasamiwe mu muntu wa mbere urambwira ute ku mucunguzi yaje kuvishyanga wacungura igihugu utavutsemo mutanafitanye isano ni ukuvuga ko n'abandi bantu bagiye baboneka hirya no hino baturutse aha hanyuma mbwira uburyo umucunguzi yavuye iyo ngiyo akaza gucungura abantu atazi n'uko babayeho mama mwararindagiye tukabandwa rero imana y'i Rwanda tukomatanywa nayo kuko turinda tandukanywa n'ubu bumana ugutandukanyije n'Imana abagutandukanyije n'isoko y'ubuzima ubupfuye biba birangiye n'ubundi ukurusha Imana bakurusha byose n'ubu abantu barashaka kuzajya mu ijuru hehe bakirirwa n'ibiraho tuzajya Ziyoni tuzajya Yerusalemu kandi ubwo ingendo zatangiye gukorwa z'i Yerusalemu tayari hari abatindi bitwa abapasiteri uyu munsi wa none badafite ikindi bakora mu Rwanda keretse kwirirwa basahura imitima n'imibiri bajyana abantu muri Isiraheli ngo kureba Siyoni kureba Giheno ntuza Getsemani kureba ntuza kureba Yorodani ntuza yabatira nta ujya kureba iriba rya Nyabugogo ryavomwaga mu amazi y'ubuhoro yo kweza ingoma imihango n'imigenzo n'imizirizo iriba rya Rweza Ngoro hanyuma bakarihindura ibagiro kugira ngo bakomeze babage imitima yabanye nta ujya kureba umusozi wa Kigali wasabirwaga imitima nta ujya kureba imirwa y'abami bacu nta uzi imisezero y'abami bacu abami bacu bashyinguwe ntibashyingurwa baratabazwa nta ubizi ariko arashaka kureba imva ya ntuza biyongiye ataza atanabonye atazi niba baranabayo ubwo mu bukera runye n'ubushingiye ku muco batangiye kwinjiza amafaranga ubukera rugendo nyobokamana nibyo twari dufite biritirirwa abandi ibya nyirarumaga bifite undi mwamikazi w'ikibeho yego n'abandi bigahabwa n'ibibanza uzareba ayo madini ahantu yubatse ahanini cyane nk'iri dini rya gatulika ahantu ryubaka ibintu byayo n'ahantu hari ibicumbi by'amateka yacu aba bantu abashinzwe iby'umuco n'umurage aya mareta yacu mukwiye kubimenya impamvu ibintu bikorwa bityo kugufasha igicumbi cyaragurizwagamo cyabandirwagamo waragize ukagihindura igicumbi cyo kubatirizwamo no kugira ngo ufite ikintu ukoze kizagukora kizakora baraho mu bihe bizaza kubandwa rero ndabibabwiye bwa mbere tubandwa Imana yacu twamatanywa n'Imana yacu nk'uko umubyeyi hari imihango ahora akora n'imigenzo ahora akora kugira ngo yibaburireho umwana we uko mwonsa uko mushigashiga uko munanura uko mukirigita uko agira gute byose bikamuremamo kuba umwana we urashaka umwana azaba umwana wawe kandi ntabyo wamuremyemo ubusabana birirwa birukanka ku muhanda bagira ngo usaho bituruka ninde wabaremyemo ubuntu se kugira ngo mugirane isano abana birirwa batema base n'abanyina n'ibiki byose aho bituruka bigeze biga kubanamo se nta nibyo bamenyerejwe kubandwa bwa kabiri tubandwa imizi yacu abazimu bacu batazima nta muntu ubandwa adafite imandwa zo mu muryango we niba abandi bapfuye bacu abapfuye ntibapfuye yarabyanditse ni sedare ni sengoro ninde le mort ne sont pas mort iyo tubivuze mu gifaransa rero biraryoha abantu bakumva biri na scientifique nakubwira mu kinyarwanda ko abazimu bacu batazima utishwe
uti imizi mishi uritwikari wowe wamutindiwe uzatwika nimizi yawe numara gushimizise uzabukiriho tukaba none rero mvugiye namwe badukurikiye niba umuntu yomatanijwe n'Imana ye uwo muhanga akawukora agakora umuhango n'ikimenyetso cyuko yomatanijwe n'Imana ye kandi kuko aba yomatanijwe nayo si ikimenyetso bumenyetso ahubwo biraba akaba yomatanijwe n'abakurambere be ukurusha umuryango ukurusha amaboko abakurusha imbaraga nyine uwo muntu urumva uzamushobora ariko kurundi ruhande n'ugukuye kuri ibyo ubwo urumva atakurangije guterekera rero mu gihe tubandwa turaterekera tukakora imiteguro biva ku nshinga gutereka era ni ingereka ngirira guterekera gutegurira undi muntu guterekera gutereka gutegurira undi muntu turamutegurira iki imitima yacu bwa mbere kugira ngo ayituremo maze umutima wari muri soko kuruza rutanga rw'amaboko iyo ubutandi mu bundi mbababwira ibyo mbabwira ubu erega banzi baranzi bazi neza ko ibi ntabivuga barabizi banibazaho byavuye ariko ni babazimu bacu batazima ushobora gutabataba hejuru yita kugahinga ibindi bintu bikazamera niko kuntu abantu bagiye batubona mu bindi bintu cyangwa bagatubona mu bindi bintu bakagira ngo turi nkabo ntabwo turi nkabo umubanda w'umudogo ageraho akazamuka umutsi w'abageraho akazamuka akareba iby'umuganura n'indi mihango ikomeye inda akazamuka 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 ni babazimu bacu ni ya mizi itazima y'umurinzi aho utabye uramera hanyuma rero tukarya nkabo tukanywa nkabo kugira ngo tube nkabo baduheshe n'imigisha tugaterekerera mu muriro umuriro ni ikimenyetso cy'imbaraga mwakire dusangire imbaraga power ubuse dufite imbaraga kandi tudaterekera hari umuriro utazima wabagaho witwa umuriro wa gihanga ibwami wahanganywe n'u Rwanda urwanda ni rwashoboraga kubaho rusaba umuriro rudafite umuriro nta mbaraga rwari kuba rufite uwo muriro uranacirirwa urahererekan kugera mu ngo nicyo cyatumaga nta rugo rwararaga rudafite umuriro rudafite amazi nurahuye kenshi bakamwita umutindi baturiyamburire warahuraga rimwe kuko wimukiye ku gasozi ariko ubundi nta muntu urahura kenshi ubu uri umutindi uba ufite ibyo wikura bikwamburira ari wowe wiyamburire umuriro rero ni ikimenyetso cy'imbaraga ariko uyu munsi umuriro utazima wabaye ikintu gikomeye uwo mpegewe nkuhoranye ari mu muriro ni ikimenyetso cy'urumuri rutumurikira ubuse dufite urumuri rutumurikira mu mateka tumurikirwa n'abatubanjirije tukabona inzira zabo bagiye banyuramo ariko rero ntimuzakunda kubaza abazimu banyu ahubwo muzabaza abahandi yii mujye mu gutegeko kwa kabiri igice cya kane guhera ku murongo wa karindwi kugeza kuri za cumi na rimwe nimubaririze mu nzira za kera murebe mbese hari irindi shyanga rifite imana iri hafi nk'uko iteka imana yacu tuba hafi iyo tuyambaje cyangwa ni ishyanga kirifite amategeko n'amateka atunganye ahwanye nayo mbategeka uyu munsi wirinde gusa urinde umutima wawe we kubagirwa iby'amaso yawe yiboneye ahubwo bimenyesha abana bawe n'abuzukuru no kugeza ku vivi n'ubuvivure bitandukaniye hehe na n'uzavikana arange azasanga ubukombe bukiziritse ku miganda y'inzu ibintu ntaho mbisoma mbacira umugani mbabambuza umugani mukwiye kubyuka mukumva umugani kuko muzi agaciro kawe niho mbabambuza umugani ariko nimutanumva mbabambuza umugano niba ngombwa mbacisha akanyafu ariko musinzire mwumvisha umugani n'ababyeyi bangahe bagicira abana bamwe kugira ngo nuzavika ntarange azasanga ubukombe bukiziritse ku miganda y'inzu ni ukuvuga tubimenyesha abana bacu n'abuzukuru dukomeze tubihererekanye n'uzaturuka hehe azasanga ibi bintu bikiri ku mitima yacu biracyariho mwabatindimwa uwo muracyabifite ngaho usubirane mikoro yawe urakoze cyane muganga mpamya ko ibi bintu ni ibintu binini cyane ahari uzananyemerera tugaruke turusheho kuko abantu bafite byinshi byo kumenya dusigaranye iminota 18 ndagira ngo tuyakiremo abantu kuri telefone bake yabashoboka hanyuma reka duhere ku butumwa bwaje hanyuma dukurikize telefone abantu tubana ku rubuga rwa Telegram tubasuhuze umutare Vincent ndayizigiye turabasuhuje tamba yavuze ati muri mu kiganiro cyiza cyane twinikize ngira nti umuco nyarwanda ni akagozi ka bugingo kabuza u Rwanda gucika ibi byose
ibindi byose birasa kuko ishapuri koze nk'impigi Bikira Maria n'umuhungu we Nyirarumaga na Ruganzu n'ibindi byose muzareba imihango myinshi y'amadini cyane aya makuru ajyanye na gakondo uko babangwa guhanuza no kuraguza guterekera bisa no gushengerera cyangwa bya bindi bita abinginzu uyu munsi ati twigarukemo abinginzu ati twigarukemo tuzagira umwanya wigereranya mihango n'imigenzo ati comparaison iri parallèle mu buryo bwiteganya amashusho tuhanganisha ibintu n'ibindi ati utaye umuco utora ico tubyirinde cyane rwose rugango wa ntiti turagusuhuje nzabakira turagusuhuje nawe uyu witwa nkunda imana atumwuka w'ubumana mu migirire n'imyizerere by'u Rwanda nibyo bigira umuntu imana y'u Rwanda cyane cyane kwaranyazwe zirahera ubwo twavaga mu murage tukajya mu bunyage twavaga mu murage tukajya mu bunyage nkunze urwo rujyano rw'amagambo abantu batangiye gukoresha mu mvugo zabo Nureba uko abantu bari bahonotse kera bakiri mu mwimerere wabo simvuga ngo barahonotse kuko ntibigeze bahona ahubwo uyu munsi nibwo abantu bakeneye guhonoka kuko barahonye urasanga imvugo yabo ari imvugo ya gisizi kuvuga ku rwego rwa gisizi n'urwego nyegera mana kuko poezi urujyano rw'amagambo intondeke yaryo insubirajwi n'insubirajambo maze ukumva ubutumwa busohotse neza kandi mu buryo bufite injyana iryoheye n'amatwi n'umutima ni ibintu bituruka ku mana ubwo umuntu abari ku rwego nyegera mana kuko ntabwo ari umuntu uwo ari wese upfa gusiga nokure urumva rero nkundi mana ubu rero wumvisha ukuntu avuze asubira mu magambo ye wumve aravuga ati umwuka w'ubumana mu migirire n'imigenzereze by'u Rwanda nibyo bigira umuntu imana y'u Rwanda nibyo bigira umuntu imana y'u Rwanda akomeza ati twaranyazwe zirahera ubwo twavaga mu murage tukajya mu bunyage ubwo twavaga mu murage tukajya mu bunyage harimo n'ururirimbo none wumva n'imyandikire yabyo abantu batangiye guhonoka nshuti yanjye intonde cy'amagambo barimo gukoresha irabinyereka neza yuko batangiye guhonoka tugarura ibitekerezo mu muco wacu maze duture mu gihugu cyacu byuzuye mu bigaragara n'ibitagaragara bizadutera gushyika iwacu maze twishyuke dutere umugongo ubu dutere umugongo umutima ubunga urakoze cyane nkundi iyo tubandwa twambara umwishywa umwishywa ni ikimenyetso cyo kwishyuka kwishyuka nyine isha nihirwe guhorana ubugiri n'ubugwiza guhora turandaranda nk'umwishywa ntabwo wuma no mu gihe cy'uruhayi rw'izuba ntuzima urakomeza ugatwaza nicyo cyerekana ko ningo zikwiye guhora zitwaza ntizubakirwe gusenyuka buse nizisenyuka buri munsi umwishywa urakomeye cyane niwo twambara urumva ikintu biba bivuze binadusurira guhora twanda nk'u Rwanda guhora twaguka bizira imbi bizabiza ahantu tukambara ibikangaga indacika bisobanura ko turi ishyanga ry'indacika ubwo se abandi iyo bagira bate baba bambaye ibiki biba bivuze iki tamba rwose turamusuhuje ngo musuhurize Mavubi ubwo ngubwo Mavubi abyumve arongeye ati umuntu ugusuhuza ati Yesu ashimwe kandi iwabo wahagera ugasanga nta wusuhuza undi ati que je sois lu Swallowe. Urumva se tari abatindi nyine mu gifaransa cyangwa niyo ngiyo bituruka ntabyo bagira Yesu ashimwe ntabibagira hano mu kinyarwanda ariko uhura n'umukecuru urukugura akagusuhuza ngo Yesu ashimwe mpita mubwira nti suhuza mu kinyarwanda cyangwa ubireke suhuza amashyo suhuza abana suhuza ababyeyi gira so gira nokuri ati kandi bakaba badutwaye kandi bakaba badutwaye indamukanyo zuje umwuzuro w'ubuzima nkagira inka gira abana amashyo n'ibintu ati ikintu kibabaje binaturemba mu isano hagati y'abantu n'abandi gira so ndetse n'ibintu ukamenya yuko udafite so ubu udafite isoko y'ubuzima bwawe nokuri usa n'abana bangahe bubahuka base uko biboneye akumva ko se ari umuntu wari wese ngubwo atampaye ibi ntabwo ari data oya kuba yarabaye isoko kuva mu byonyine birahagije ngaho nawe tembo ubwo ramasi ati kandi ikindi kibabaje muri ibi byose babicengeje mu mategeko yacu byitwa ibyaha babishyira no mu kiganga byitwa uburwayi
ati ku buryo muri code penal harimo ingingo ihana umuntu wese unenza amatorero mu ruhame nkibaza ko ubukoroni bwagiye nkibaza ko ubukoroni bwagiye kuki bidakurwa muri code penal y'u Rwanda ati ubazaje kurega rutanga rwo mboko rero nibandega bafite indi ngingo biteze droit d'expression nimona tanga ibitekerezo nawe narwanyije yego rwose nabatinda ariko eh urakoze cyane reka nabahanga bubaka ibintu bazi impamvu yabyo n'icyo bazabikoresha reka twakire abantu kuri telefone abantu nka babiri cyangwa batatu baza bihuta telefone ni 0785 40 420 nongere nyisubiremo 0785 40 420 niba hari abantu bari hafi bafate telefone zabo baduhamagare turakira abantu dusigaje iminota 10 kugira ngo tuve muri studio yego reka twakire uyu Hot FM alo Hello? Yego mwaramse? Eh. Yego mwaramse ho? Hello. Hello? Hello? Telefone ivuyeho. Hote FM alo? Hello. Hello mwaramse ho? Mako y'Imana abane nawe. Yego abane natwe twese. Ndabashimiye rwose kwikigana muri mu gutambutsa. Ariko Musulmane izohereza umutabazi mu Rwanda ashyira hafi cyane yego kuko imico yaratakaye alo yavuyeho Hot FM alo amazina ni Kamugisha Godfrey ndani Rwamagana mbakurikiye rwose mwakoze Imana ibahumugisha urakoze nawe turagushimiye inshuti sahibyo biganire rwose ndabikunda cyane hamwe na John Mugabo ndabikurikira buri munsi maze nk'imyaka 5 mbikurikira byaranyibatse cyane nuko ukomerezaho rwose nawe wubaka abandi urakoze cyane turakira abantu baza mu bihuta mu minota mike Hot FM alo Mwaramutse neza? Mwaramutse mwaramutse. Yego muri bande muherereye he? Rwamagana. Nase ko numva uwo muntu yibasiye abantu bavuga Imana, ntabwo Imana isibaho. Yibasiye abantu bavuga Imana? Eh, basenga Imana. Bahumura neza nabo. Ubiragusaba rero kumva icyo twavugaga. Ntabwo twibasiye abantu bavuga Imana. Ahubwo twavuze uko abantu bavuga Imana mu buryo butari bwo. Bande mwiyumva rwose. Cyangwa uko bayibwirijwe ariko by'ibihimbano. Hot FM alo, mwaramutse neza? Yego, muri bande muherereye he? Ndi Nsengiyumva. Yego Nsengiyumva turakumva. Agira ngo umusobanurire akantu gato. Imana ya Aburahamu. Imana y'i Rwanda n'abazimu bitandukanye. Imana ya Aburahamu, Imana y'i Rwanda n'abazimu bitandukanira he? Ndagira ngo mbwire aho bihurira ibyo bintu. Cya mbere, umuzimu ni umuntu umeze ate kuri wowe? Alo? Yagiye, ari turaza kumusubiza. Hot FM alo? Muraho neza? Ndende kanza ni Bagabo Soteri. Yego Bagabo Soteri ndakumva. Ariko nakurikiye ikiganiro ariko nashakaga kumenya kiriya gitabo uvuga uzasohora igihe kizasohokera tuzababwira n'ikirangira urakoze nawe reka twakiriye dusubize Hot FM alo alo yo ntabwo avuga reka tumukure ku murongo dusubize uriya ubajije ati Imana y'i Rwanda aba Imana Aburahamu n'abazimu bahurira he ntabwo nziwe umugani we reka twumve yo Hot FM alo telefone yari icitseho yego nagira ngo umbarize umubyeyi urinde uherereye he ndi Rwamagana banita Franka yego nagira ngo mbarize abarangi mu muco w'abantu Franka wabuze izina ryawe ry'ikinyarwanda kuri umunyarwanda ni twangabo franga ngabo nyine ibiganda byo ni ikindi ngaho ikibazo cyawe ni kihe
abaranje mu muco w'abanyarwanda wa kera bagenzaga bate kuko hari abantu benshi bagenda bakorerwa ibitangaza basanga amadini arabatuka arabashereza cyane kandi ugasanga ibyo bakorerwa ni byiza n'iby'ubumana umubyeyi nagerageza asobanure numve yego ngabo turagusubiza urakoze cyane ahari dusubiza aba icyambere kuri uriya wabajije iby'Imana y'i Rwanda ubwo arahita bigeranya n'Imana ya Isiraheli ubwo yazanye Aburahamu kuko Aburahamu ngo niwe witirirwa Isiraheli wowe ngo urubyaro rwose ruzakomokaho ariko ntabwo azi iby'abakurambere b'i Rwanda nuko bagiye ngo amenye gihanga wahanze u Rwanda amenye kanyarwanda amenye uko abantu bose bagiye babakomokaho nuko amahanga yose azakizwa binyuze muri abo ngabo noneho rero ati bahura bate n'abazimu bwa mbere nabanza namenye Aburahamu wavuga ninde we si umuzimu n'umuzimu kandi mfite amahirwe yo kubibabwira bishingiye no kuzindi nyandiko n'ubushakashatsi bwakozwe n'abandi ndetse b'abanyamadini urebye nka bigira umwami ibyo yanditse ku mihango imigenzo n'imiziririzo yerekeye abantu bazima n'abandi bantu bazima yerekeye abantu bazima n'abandi bantu bazimu yego ntabwo abantu ari abantu gusa nk'abariho uyu munsi kuko n'abapfuye nabo n'abantu bitwa bazimu rero iyo ugiye mu isesengura ndimi zimu zima igicumbi ni kimwe igicumbi ni kimwe keretse umusozo gusa hamwe hari a ahandi hari u ariko igicumbi ni kimwe byose biri mu kubaho ubwo rero dusangiye kubaho twese ni nayo mpamvu hari imihango ihuza abantu bazima n'abandi bantu bazima n'imigenzo hakaba n'indi ihuza abantu bazima n'abandi bantu bazima Aburahamu rero ni umuzimu ariko n'uwo murindi shyanga kirazira rero guterekera umuzimu w'ahandi ahubwo waterekera umuzimu w'iwanyu Imana ya Isiraheli ni ya Isiraheli Imana y'i Rwanda ni y'i Rwanda ariko bitandukaniye Imana y'i Rwanda nababwiye ko atari Imana y'i Rwanda nk'iy'i Rwanda gusa i Rwanda bivuga imutima imutima ni ahantu hagutse hatagira iherezo n'u Rwanda niko rumeze ni Imana rero y'abantu bose yitwa iri hose ariko ikagira igicumbi mu mitima yacu ubwo se ubundi urubizo bana zidatandukanye izindi zo kugira ngo muzibone mugomba kujya i Yerusalemu mugomba kujya kuri Siyoni mugomba kujya he urumva ibyo bintu bidatandukanye bidatandukanye cyane ngaho nahita mbyo ngomba gukurikiza uyu ndatabarangi abarangiro ni kiranga ni munce za Uganda nabo biva kushinga kuranga no kuranga abarangira abantu ni bwa bupfumu umfasha n'ubupfumu byiza cyane n'ubupfumu abarangira abantu iyo bayobewe ahubwo Imana ibitanga mu buryo butandukanye mu moko atandukanye mu mico itandukanye iki ni cyo abantu batumva kumva Imana niyo mpamvu barangi baza bagahuza n'abapfumu b'i Rwanda baturutse hano hirya muri Uganda abo rero bapasiteri ntabwo bazuzanya kuko gute se kandi bo bayobye warangira abantu abandi bakayobye urumva muzahura ntabwo bihura hanyuma harimo na kirungi cyiza kirungi cyiza abarangi abarangira abantu kiranga biva kuri kiranga abarungi bo kirungi abeza berekana ibyiza urumva ahubwo n'abantu no mwisesengura ndimi bataka biruretse no mu bijyanye n'ubumana hari ikintu nari nshaka kuvuga ku bintu by'abazimu ngo n'abatagatifu njya nkunda kukivuga bikunze kuvugwa ngo abazimu ngo n'abatagatifu ibi bintu ntabwo ari ibintu bihuye oya ahubwo abatagatifu ni ikijya gusa n'abazimu nibyo biswe byo urakoze cyane umwimerere n'abazimu nicyo nshaka kuvuga umwimerere n'abazimu hanyuma abatagatifu umuntu agirwa umutagatifu n'abantu ariko umuzimu we ugipfa ubaye umuzimu ni kamere ubaye umuzimu hakaba abazimu beza n'abazimu babi nuko bose tugahura nabo tukigorora nabo tukagira gute mu muterekero bumve ko abatagatifu ari tuzagira umwanya w'ibyo bintu tureba ko kubandwa no guterekera wenda n'urugero ndagusabye muganga tukiri kuri mikro ko washaka umwanya ibi bintu
kuko ni ibintu ni ibintu abantu batazumva bakeneye kuko byanjye rwose rwose ndo byanjye hanyuma na nabashimire namwe rwose murakoze mwakoze no kuntumira nabadukurikiye yego nabatanze ibitekerezo nibaza ko abantu baragenda bahonoka cyane rwose twatangiye dukererewe ariko ubutaho ubwo tuzagerageza kuzinduka yego rero inshuti nk'amaguru bakunzi ba Radio Hot FM bakunzi b'ikiganiro rw'urukiri mbuzi mwakoze cyane kudukurikira tubifurije umunsi mwiza muhahe muronke kandi mwishyuke nkuko twabivuze bose bishyuke mu Rwanda no mu Rwanda rw'iyondeka cyane rwose tuzasubira ubutaha murakoze Imana y'u Rwanda horana namwe.